ikinamico. Radio Rwanda namwe bakunzi b'ikinamico mwiriweho uyu munsi itore ndamutsa rya Arabie ryabategura umukino witwa n'umwana sinzigo wanditswe na kubwa Imana Seraphine unonosorwa n'itorero ndamutsa ntuzahakanira imbwa mutiriranwe nubwo waburi shebuja kuko utamenye ibyo yakoreye mu mihana yiriwemo ntuzavugisha ururimi rwawe ibinyoma ubeshyera inzira karengane kuko utashobora kumira ibyo wavuze dukurikira umukino uje hano gukora iki wose uje kwinyenda uri w'amaraso wose nawe bakugira amugonze ndeba mama yewe amugonze ndeba mama yewe ikare ryamugonze ndeba ndagenda ndamutara na papa wanjye mbona nacyumva nuko ubwenge bwanjye bahita bagenda mama yewe n'umuye ufuye wose komera kuri ku ishuri uri hano wakora iki mama yewe mana anjye ibintu byinshi wanze ndagenda na papa mu mbangu kugira ngo tutabana nari nyamye nsinziriye nuko nikanga papa mama ntamyuka ayiwe tata ayiwe nibiciko papa riye mama papa riye kufite ubwoba mama papa wanjye ariye ikari ryamugonze ndeba mama dutandukanye ngo ninjire ku ijuru agikata ngo yambuka agiye kumodoka ye mama wanjye nuko ikari ryaheze rimugonga ndeba mama yamugonze mama yiwe Ichi si yo gusa kuduka sewe chichu du senye umutima yacu dusengere papa wawe mama usi nisangaye nisakuminimwe z'umugoro wasewe nisakuminimwe kandi nibuka twaje mu gitondo mama papa rihe papa rihe mama yanjye kumubaga kandi kuba bamujyana nabo zumbira uko bimeze umuganga utambutse wese ndamubaza akaneba nkureba umusatsi papa wanjye ntatakira turabigenza gute mama turabigenza cicika wivuga umwana wa imana ntishobora kubikora irabizi nako irabizi neza ko ari bwo gikiri mpyiko imana ntibikore mama irabizi ko umugabo wanjye ari we wanabaye akatanga amafaranga menshi n'ubuzima bwe kuko amayo nari nkeneye ngo ubuzima bukomeze ni ya muntwara rero tubwire muga tubwire mutuze ariko mutuze na kibazo ibyo twakoraga turabirangije akazi gasigaye nakimara none se umugabo wanyereye muga dushobora kujya kumureba aho tumushyize hitwa muri ICU cyangwa se muri soins intensive ya abandi bahita mu ndembe ntabwo ari umuntu wawe wese wemerewe kwinjira none se muga nanjye se murambuza kujya kuri papa wanjye ntabwo tukubuza ariko ntitunakwemera umuganga reka imikino ureke ndebe umugabo wanjye si ibyo uvuga ni iki ndagira ngo mutahe rero mutahe kuko nta muntu wemerewe kumugeraho uretse abaganga ugize ngo iki cyakora muravugana n'umuforomokazi washinzwe kumwitaho hanyuma ababwira ibikoresho mugomba kumuha ntabwo hano sinahasiga papa ngo ngende niko se muga urihangana ndabasigira umugabo wanjye nahe ngiye koko ntabwo nahe se ko nta muntu n'umwe wemerewe kumugeraho uragira ngo bigende oya oya murama papa wanjye murama papa wanjye ndabwira mwemerera n'umunsi wose none ngo dutahe namubonye ngiye wese ntabyemera muramutse
neza ntabwo byashoboka watubabarije muga wadufashije nk'umuntu atatse atamubonye umutima wahagarara urabona uyu mukobwa ushobora kunyama agasinzira ntabwo nanjye ntabwo nasinzira rwose mutubabarire mutwereke ho gatoya Harahagazwe data we. Hadahagara rwose ko afite uhagararira. Niba ruko ntagiye kureba umubyara we kwa muganga rwose, warukwiye kuntega amatwi imbere yo kundakarira cyubahiro. Ndabize ko ibyaye byose ari business. Ariko warahemutse kuba uruzi neza ko ntari ndi mu butumwa bw'akazi. Umuntu akamaze icyumweru kirenga mu bitaro utarakandagira koko. Ariko uziko twese twambaye umubiri. Twatanze iki kugira ngo twebwe tube tutaryamye hari ahantu mu ndembe. Ntacyo ariko nyine nubwo ntabonye umwanya wo kujyayo ariko nohereza abakozi babagemurira buri mugoroba umugoroba rwose n'uwanjye nitwe tubagemurira nuko harakoze umenye ko ibyo kwirundira mu bucuruzi ugasigara ntabwo umuntu ugifite rwose ntabishaka ubwo utarashinga izo resitora zawe twari turiho ahinya twari tumeze dute cyubahiro yego abana ntibaburaga umugati ariko muri bo ntawe twari twarabashije kwishyurira mu Bwongereza ubu ntidufite babiri harimo n'ugiye kurangiza kaminuza ibyo tubarye tutaza kuvaho dutongana kandi nta ntunganya nshaka rwose nje guhindura imyenda ngasubira ku bitaro kuki cyubahi umaze iminsi udahari aho wakaryamye ngo uruhuke unezeranwe n'umugore wawe ukunda ngo ugiye kurara ku bitaro kuri mubyara wawe ariko ubwo wibuka ko gatanazi uri umuvandimwe gusangira umusozi gusa ndabizi ariko urananiwe sheri ryama ni ukuri uzajya yijo Rusi, ibyamiro uri bwawe bwiza usinzire. Nisanzwe wase namukase kuri ku bitaro. Aho bataryama bakarara bahagaze kuko umubyara wanjye umwe ngira kwisa ameze nabi. Aha, ndumva ushaka kubigira urubanza da. Yenda ndare nipfumbase, nabigira ntese. Ariko Rusi, jya nyoberwa kutebe. Vuga ko utajya unyumva cyubahiye. Ubuzima bwawe ni gatanazi kuva twabana undutisha gatanazi. Ndabyumva niwe muntu wo mu muryango wawe uriho. Mwarakuranye. Musangira ibibazo ubwo mwari mumaze kubura ababyeyi banyu bazize jenoside yakorewe abatutsi ariko ntibivuze ko wamuturutisha ndiye nakurutishe gatana zose ni kenshi cyane kuko na mbere yo gushyingiranwa warambwiye ngo murebe nirebe menye ko ari umwe nawe umenya niyo aza kundaza udahari utari kugira ikibazo none niba nakurutishije mubyara wanjye gusabye imbabazi mugore mwiza ariko wagombaga kubimbwira ntutegereze kuzabimbwira ruko ari hagati yo gupfa no gukira ahubwo nizere ko mubyibuka cyubahiro ibiki mwibuka amafaranga yanjye natanze kugira ngo we n'umugore wajye guhana impyiko asoni rusi none se kuvuga ko arembye cyane ukabuzi neza ko umugore batazi ko ayo mafaranga nayo amuhaye nibyo twumvikanye atabizi urumva nyina ndagusabye ngo ntiwongere kuvuga ibyo ariko mpamagaye n'indera alo Uwase, ni iki kurira? Papa? Alo? Alo? Uwase, mama wawe cyangwa se umwe mu baganga bari aho ngaho? Uyu mwana bigenze bite kuko ari mambwira ngo papa gusa ntansobanurire arira gusa ahubwo se imfunguzo z'imodoka nari ndamitsangaza igihe hehe ariko se waretse gutuma umutwe cyubahi uyu imfunguzo ndakubaza imfunguzo z'imodoka ko gamwe ndeke gutuma none se uwo mukobwa akubwiye ko mubyara wawe ameze ati yambwiye igise ko arari kurira gusa ntushobora no kunsubiza cyubahi uyu imfunguzo ziri ariko izi modoka mu cyenge n'ibyo kure ko ndabona ntazo kubaye My man, ayola. Uni ni wewe wanje man. Ivugirisha. Cyusa bite kutishimye man. Ntumbire ko mama wawe yongere kuguhamagara kubwira ngo utaha. Ngiye kose sinzi icyo mama ashaka. Kawe. Uriya mubyeyi kafite abandi bana yabyaranye n'umugabo wabana. Ngiye mu byukuri nshaka iki koko. Ariko sha uzi kumenya ngiye iwacu batankunda man. Mbese kubera iki se? None se ko ari papa. Ari mama nta urampamagara ambwira ngo imyaka ibaye myinshi ngo ninze mu kiruhuko ngo barankumbuye. Mbega ngo urababeshyera. Nzi ko nkubona kuri video call kenshi muvugana. Kandi iryo jambo ryo kukumbura no kukubaza ngo uzaza ryari ko numva bari kubaza. Si kimwe nawe ariko cyusa. Dore ko mama waguhamagaye gusaba gutaha. Akakubwira ko azemera akakwishyura itike y'indege ariko akakubona. Muse ni nkanjye. Singiye gukubeshyerwa ya. None wa mama gari. Ngo ngo niba giye ko yambyaye
ngo ni iki yankuriye ngo nibura ngo asaye imbabazi umva ari kuri kw'Imana eh mbuzi cyo mubwira rwose ni buri shane network none ko network nta mwumva ariko so bundi reka nkubaze ko nta masomo menshi dufite niba ruko bimeze wasabye konje ku kazi wakoraga ukajya kureba umubyeyi wawe mwaka tusa kubize kwa rewe wenyine ufite wa mutetesheje ukamusajisha neza koko njye ariko simbara ko mufite wenyine kaya eh urumva neza umugabo mama yashatse ntigeza nyerekana rimwe katambyanye eh uzi kuye bitaba amagambo abantu bavugaga ngo uko nkura ndushaho gusa na data nkamubibutsa ntari kumenya ko cyubahira atari we wambyaye areka abantu baravuga koko ngo bavugaga iki aha kwahubwo ngiyo nazaga iwanyu nabonaga ari we musa kaya simbizi nange sha gusa nubundi cyubahiro ni data nzahora mwubaha kuko yankunze mu mwanya urumva hanyuma iyo namungiriye rero rwose ndumva ariyo ntumva se ndumva ngiye gusaba iyo konje nkazanyiruka nkamara nk'ukwezi kumwe cyangwa sabiri ahubwo nkubwire ubwo we witegura kuntuma kuri za nkumi zawe nako baba bebi bawe b'inyarugenge na za rimera na nyamirambo nuko rwose umva cyusa uzagenda ubahobere ubahobere cyane utiga yasigaje imyaka itatu akaza arangije masters yaboretse byuvereze niba ari kubahobera nzabwire ngo yarashigaje iki asigaje imyaka itatu akaza arangije masters niwe mukora ikofi kugira ngo hatazagira umwitende kashaka kumumaraho yakoreye abivanga no kwiga ndabyumvise ariko rero nubwo nemeye gusaba konje ngo ntahe kubera mama Nanjye ariko rwose nanjye numvaga nkumbuye iwacu gaya Arase ngiye kukubeshya rwose Agashamahanga arahanda Nkumbuye kwicara ku muryango wa resitora ye nkareba ku muhanda urimbo ndahatekereza urumva nyine nitegereza ibyiza Imana yaremye urumva urimbo ndabikurura neza mu bwonko bwanjye Maze cyusa ubwo ibyo biri mukumbuye kwitegereza ni ibiti namabuye niyo n'imisozi kuna byo byaremwe n'Imana ariko yakuzi kunawe buryo utaza amarenga urumva ibyo byancira ishati koko gaya eh umva reka nkubwire nkumbuye kureba abakobwa beza batambuka neza urumva ari inzobe ari bikara ikiyoro kigeri iya bagenda bavurwa nuko gikora hirya no hino urumva gutyo urumva neza wowe namabona urwara firite rwose urumva abigendera nkatwa abagabo urumva abagufi abarebare abadini nyine pibi biro nyine za magana basankira yafasha ugute de sankirwe sankiro se urumva rero abato bato abisize bakageza hafi mu misaya urumva abigize nk'abagabo bataza aho za make up zikorerwa urumva aho niho hubuye pese ubwo se kwitegereza abakobwa birasekeje we hasa n'icyo nzese seka gusa nuko narinzi ko ari njye wakoraga ibyo njyenyine bembuze none uzi ko narinzi ko iryo ari ibanga ryajya gusa mani urareka kubwira cyusa ku ishuri twiga yisumbuye hari ahantu pembene nagendaga ngahagarara nkitegereza abakobwa bajya mu mashuri yabatandukanye uravuze ngo kuri radar mbese kumwe bazaga ku munsi wa mbere ari abashyashya baje nagenda ndeba mutwe nzatereta ubwo wari warashyize jomeri ze ariko rero ubwo nawe nubwo urimo kuhabwira ubwo wari uzi ko ntahazi wari uhazi se bambuze none uzi ko ngaragaye uretse ko iyo ngiyo ari indwara nakize ngeze inaha kubera kuko bareba bose nkabona barasa wayivuje ryari se urumva nyine ikindi rwose kuvanga gushaka kashi no kwiga byaragiye bise ubwo pfafa bwose nari mfite mu mutwe wanjye sigara ndi vide waretse kubeshyera ibyo ngibyo vuga ngo wabonye umwana w'umukobwa wo kubara kwikobera ku buryo iyo ukitse imirimo aba yagushyizemo uko ahantu tumutekereza kureba abandi uravuga tina se tina gide Ego ja, resuri vuga ni. Sha, ombaga ya, sije ko kubeshya. Uri ya mwana ni mwiza n'ukuri pe. Ntuzamupfusha ubusa. Ndakubujije wa mwana.
kandi mu rukundo aritanga pe ubibona ndabibona mbona umuvunisha ntave kwizima agakomeza akakwizirikaho ngeze impano zidashira nguwo yaje guteka iwawe nguwo yakujyanye iwabo mubera beza banakize akanababwira akagukunda ku buryo kukubura uru rupfu rwe byita kubaho nk'umwami sha aha yewe urenze ahubwo uwo mwuvu ese njye kukubeshyaga ya uwampa umwana uzi gukunda kuriya nsenge mva ubanza noneho nanjye nakwemera nkava ku isi ndawakiraraho ngugikiga wowe cyose wabuze umwana ugukunda ko ari uko utanyurwa ubwo iyi si kirara rero iyo utari kumwe na Karine uyu munsi umubeshya beshya wagiye kubeshya Amanda unyumvire Amanda yagenda ukinjiza Ivy Ivy yasohoka akinjira Frey wagira amahirwe ntakubitane na Olivia ku muryango uruhise mu mwana umwe wabiki wareka mubwire shaga ya reka abana bankunde cyose cy'abasore nabitwe gikondo na rugira sha ndi umusore ushinguye iyo nkitse amasomo n'imirimo njya kurya icyuma urumva ibyo bita gukora gukora gatuza we gukora ibaba urumva nkajya kurya icyuma cyagira igira igituburi gituza muri nakwambara agapira nkagira gutya nkikwega agapira kuko kaba kanyegereye nyine bose bakaranga sha cyusa bitaza kwitwara uko witwara ubugira amanota ya mbere pe kurikije ayo ugira kandi hari igihe usiba kubera iyo myitwarire ngo y'Imana ubu ngubu burenze uri ivugisha ibyo amanota una amanota menshi ntarenganiye byose si kimwe mwa kimwe gute aya hafi byihorere umuntu azararirwe kubaho ngo na amanota wigeze ubona bahamba na diplome ariko izo ni imvugo z'abihebye mana yeweze niheba niheba habaye umuntu wese atekereje atyo nibyo turimo byose twabireka tukicara tukarutegereza ngo nubundi amaherezo ruraza ariko nyine rukwiye kuza turi abasaza mana reka ngira icyo nkwibariza mwana abakobwa bose umaze gutondeka ko ngomba kujya muri konji mbasezeye urumva gatege nzagakura umwe babiri utangiye kubara batatu ibara ryawe ni umunsi bane batanu Amanda batandatu bari uba imfizi y'uburayi iyere nkora popaje ndewe se ko hakiri kare kuko kabaye rwose birakomeye mbabare iki cyayi nto cyangwa wase ndakwinginze akiri icyayi cyawe kijyane ntacyo nshaka uretse nsubije wase ntigishobora kurenga umuhogo wamwe kijyane urabugiho uragira ngo dukore iki koko wase mukanyifashwe n'iserari niyo mpamvu nkuzanye mu cyumba ngo ngire icyo nguha none nacyo kirakunaniye nudakomera urumva arinde wundi uri bukomere papa wanjye ngiye kumujyana bamurenze itaka wase ihangane sinzongera kumubona yari inshuti yanjye magara niwe mukunzi wankundaga nanjye nkamukunda ndabizi inshuti yanjye ndabizi ko papa wawe yagukunda abana twigana bose barabizi nawe niki nakora ngo nanjye mfe koko nimpfire njyane na tata wambyaye uvuze ngo icyo wasa nimpfire nawe nimpfire rwose haguruka twegere idirishya nkwereke reba hanze hariya reba uko mama wawe ameze arasukuye reba musaza wawe na murumuna wawe bato bariya bose uko ari batatu ubu ni wowe bareba nsaba marira icyo mwiza we wangana wase nkubimana ibi bikoze ite koko njye na papa twari dufite imishinga myinshi igihe nzaba narangije kaminuza none agenda narangije ayisumbuye icyo si cyo kibabaje cyane wase njye nababajwe no kugira ngo igare shangwe igare aba ariryo rikonkoboka rimutwara ubuzima muganga yarabivuze ngo gatanazariwe n'imbwa itagira shebuja
Igare koko ikinyabiziga kitagira silanse aho umuntu agenda gutyo yaragiye kwiyambukira umuhanda ngo yinjire mu modoka ye yiguriye. Wibinyibutsa byabaye mbireba n'amaso yanjye wa mwiza we yamaze kunsezera ambwiye ngo naho mu biruhuko sha nyamupeperaninya naranamanura n'akaboko ririya gare sinzi aho ryaturutse risa n'iryabuze fe. Uwase nshuti yanjye ubu sinzi icyo nakubwira. Ndakubwira ngo uhangane se ari njyewe byabayeho nabishoboye. Ndakubwira ngo wirese kuko bimbayeho numva nashobora guceceka. Ndakubwira ngo iki koko kuko numva ntafite amagambo agukomeza. Ninjye ninjye watumye papa wanjye agongwa n'igare. Ninjye pe kuko uyataza kundeba ku ishuri yari kuba ari mu kazi ke. Uwase rwose uri kwishinja icyaha kitari icyaha. Nahita wambyaye ugiye ute wakwihangana papa we. Uwase ihangane ndakwinginze. Iminsi yose nari mfite icyizere kuzakanguka nturenze urajye. Uwase wababare kwihangana papa wanjye. Imishinga yanjye nawe twari dufite dukozemo n'umwe koko ngugo papa uko wambwiraga ngo nze umukobwa w'intwari w'inyangamugayo wiyubaha bityo ngo nzaguheshe ishema. Ubu ntari guhesheje kuko papa wanjye nakundaga we. Uwase wambabariye nshuti yanjye ukomeza kuvuga amagambo nk'ayo. Gusa urabwira ifoto ngo gusubize iki? Papa wanjye, papa wankundaga. Kandi urabizi ko nanjye ngukunda cyane. Papa we, kukureba uryamye mu isanduku byananiye. Ndagukubita amazi sereri kamfata. Ubu sinzi uko ndi bubigenze papa wanjye we. Uwase wakwihanganye koko. Uwe mwiza we. Wakwihanganye shiri wanjye. Siriri ihangane ihangane n'ukuri we. Ihangane we. Ihangane uwase. Iserero iterwa n'iminsi umaze ntacyo ukoza mu kanwa. Uwase wanze kunywa n'amazi. Umenye ushaka kwiyahura n'uko uravuga ukurisha we. Nange ndumva napfa nkijyanira na papa wanjye. Ntabajyana Uwase. Winabyifuza rwose Imana itakumva. Uracyafite inshingano nyinshi zo gukora ku bwe n'uko bwawe. Ugomba kumuhesha iryo shema wamwemereye. Kuko haratanahari n'uwo mukobwa w'intwari nk'uko mwabivuganye uzari muhesha. Simbizi pe. Ihangane rwose. Papa wanjye ari byose mu muryango wacu mwana we. Ihangane Uwase, ihangane ndabyumva pe. Mama yarwara. Papa yabaye tata na mama icyarimwe. Ndabizi Uwase, ihangane. Nigeze mbona yinubira ibibaye n'umunsi n'umwe. Papa wanjye yakoze uko ashoboye kugeza abashije kurengera ubuzima bwa mama bwari mu marembera. Aritanga mu impyiko ye none turaragiye aramusize. Mbabarira ugotomera aka gacyayi dore kahoze. Ntiwumvirize nshuti yanjye, kanywa nk'umuti kugira ngo ubone imbaraga. Ubu bagiye kurangiza gusezera baze bagutwara. Kandi rero abana nibakubona wacitse intege bararushaho kumererwa nabi. Na reka nanjye ibyumbwira nibyo nshaka. Ndashaka gukomera kugira ngo nkomeze abandi. Ariko kwihangana byanze ni ukuri. None se narenzaho iki bavandimwe? Umukono w'umugabo wanjye ndawuzi, aha niwe wahasinye.
mpamvu yo kwirirwa muhamagara abagabo rwose ibyo muvuga ndabyemera natwe siko twabishakaga n'ukuri mu kaseko urabizi gatanazi ari mubyara wanjye akaba umuvandimwe rukumbi nari nasigaranye kuri iyi si bitubyandikirana rero kwari ngo kumutabara kugira ngo atabare ubuzima bwawe tumvikana ko aya mafaranga azayakoresha akazayatwishyuriza amapuro tukazica none ibyago ntibitwemereye yewe ni amafaranga nari narizigamiye yose kuva natangira gucuruza nari nzi ko nzayubakisha etaje mu kibanza dufite ku irebero muri iyi minsi twari twavuganye ko azasaba inguzanyo muri banki akayampa none ariko nyine ibyabaye nyine ngomba kuvuga ayo magambo yose rusi ni ukumwumvisha uburemere bwabyo cyubahiro kuba naremeye kuyakura kuri konti yanjye nkayaha umugabo we nuko twashakaga gutabara ubuzima bwe atabaye ubwanjye none njye ntacyo nakoze ngo ntabaruke ntangara ukenyere ukomeze ubu ugiye kurera abana batatu wenyine atagifite inzu n'imwe muri uyu mujyi nk'uko amaze kubyibonera ariko rero ndumva twakwihangana byibura abana bakaruhuka bakazimuka bari mu biruhuko oya ibara cyubahe inzu za rusiyara zishaka byihutirwa ndabwira abana twimuke bazasubire ku mashuri yabo twarimutse kubw'amahirwe dufite aho twerekeza hanyuma se abantu babaga mu nzu yanyu yo mu cyaro bazimukira mu nzu zo mu gikari tuzakomeza tubane mu rugo kuko n'ubundi ni bo bakoreraga isambu yacu sheri uzahita unshakira inguzanyo rero nzivugurure iyi kadasire wabagamo nyivanemo inzu eshatu kuko uruzu rungana gutya biragoye kubona urukodesha kandi nto zifite abakiriya wose karame gira hino gato umwana we ibisi unyereka ni ibiki mama wakwisomeye se kuzi gusoma umwana wanjye kandi namaze gufata icyemezo muzasubira ku ishuri twamaze kuva mu rupangu rw'abandi none si papa yabyandikiranye namwe ryari none si abagabo basinye kumbona muhire na twahirwa ubuze ko bemeye gusinyira papa ibi bintu bumva ari byo koko papa yanditse ko aha dutuye habaye ahawe mama cyusa kugeza igihe azakwishyurira amafaranga kuri sinari nzi ko hari umunsi amaso yawe azabona aya masezerano wase rwose izi mpapuro twari twazibitse tuzi ko gatanazi azayishyura hanyuma tukazica nta muntu wo mu muryango we uzibonye wose mwana wanjye babarira ibyo byose byawe kubera uburwayi bwanjye iyo ntarwara ntituba dusohotse mu nzu ujye nasokubatse twihisha none se hanko ndakumva ugiye kuvuga ko twe tugomba kwimuka hano iwacu hanyuma antirusiya akaba ubu nahange ubibona se ko nahaye gatanaza amafaranga yanjye kugira ngo we na nyoko babashe kugenda guha impyiko nahange rwose yambere kandi umfashe kumvisha abavandimwe bawe ku mwezi uko muri batatu mugomba gusubira kwiga tumaze ariko rero ndumva twagufasha umwana umwe kuko hari utarakira neza ngo utangire akazi igihe umaze urwaye bizinesi yarafunzwe umugabo niwe wishyuriraga abana amashuri bigagamo yigenga ahangaha mu mujyi mwaranze kubashyira mu mashuri ya leta rero imana irahari icyubahiro uzatumenya rwose nyamara rero n'umugabo wanjye twari twaganiriye twumvikana ko twagufatira wase tukamushyira mu ishuri ryigisha abana bataha birya akaguma inahantu umujyane mu cyaro abandi bakazajya muri leta ubundi ukisuganya ukareba ko watangira gucuruza wase twamufata tukamurira akiga b'iwacu iyo wari ugeze mu mwaka uruhije umwaka wa gatanu wayisumbuye n'umwaka umwe yaburaga rwose ngo arangize rwose ukanandukanya na mama n'abavandimwe banjye rero rwosereje ntaso n'ubufite koko ujya uganira n'abandi bakobwa bakakubwira ko bigira batyo kuri basaza babo we yesu we ariko reje tekereza nawe kumpamagara video call uzi neza ko utambaye ngo wikwize uzi ko ngize isoni kuko mpamvu
Urashoboye yambara vuba muko. Gira vuba rwose. Nurora. Nibura. Kuba numva kuvugana na Cyusa byonyine bise bindakaza reje birandakaje pe. Muzehe numuzi buriya bakuganiriza kugira ngo akumve. Ariko nkurana kura rwose ku buryo batangira kukubaza ibintu byo kuba ufite umukunzi n'iki. Ikindi kandi rejo numva nkubwire. Mu basore wa hakare bo mu mutima wawe cyose umukuremo. Urumva? Kubera iki se gaya? Inshuti yawe mwiza nyese. Uwo mugenzi yanjye iwacu mwizana mu mashuri. Ni inshuti yanjye nyine ndamuzi neza niyo mpamvu mukubuza. Umusore mwiza zura mu mburizi. Noneho yageze mu mahanga aragenda cyane igitangaza koko. Ibyo byose wabibwiwe n'iki? Tumyanyereje ifoto ye nanyamwerezi yanjye. Reji? Ye? Mwerezanya n'amafoto? Yes. Kakaya, si umukobwa mwiza. Kakaya. Ni umusore mwiza. Kandi uko mbizi twembi tuva mu miryango myiza ku buryo iwacu rwose. Ndakubujije Reji. Ndakubujije rwose. Ariko se musaza wanjye ko n'ubundi wowe bidashoboka waretse ishuri. Ndavuze ngo oya oya oya, udatuma azaza nanjye ngahita mpanga kuza kugira ngo atazibeshya akazi wacu kukureba. Urumva? Umva ahubwo Reje, komeza ibyo urimo, ugire umugoroba mwiza. Umugoroba mwiza. Musenze, njyewe nzakwica. Nzakwica ngo uheze umwuka. N'undi munsi sinzumva utereta mushiki wanjye. Cyusa wowe ndakuzi wese. Nzabakobwa urarana. Nzi uko urara mu kabarejo ugasiba n'ishuri. Urumva? Nubwo turi inshuti bwose nturi umusore nifuriza mushiki wanjye. Ndakubwiye ngo dore ugiye kujya muri konji. Niba ejo ukavugisha mushiki wanjye. Mva, sinzi ukuntu bizajya. Urumva? Siko, warunyije koko. Ntariko warunyije ni ukuri. Rwose umva reka nkubwire ya. Mushiki wawe, njye nakurandenganye rwose. Niwe wanje kumvugisha nyuze kuri Instagram. Ansaba nimero ndayimuha. Dutangira gucatinga gutyo. Ariko rero ntabirenze. Ntabirenze pe. Naguheza umwuka nkakwica. Kandi rwose icyo ugomba kumenya, sindi umusore mubiga ya. Ibyo nkora nuko nyine nyine. Ibyo nkora nyine nuko nkiri ingaragu. Oya, nifata gahunda rwose sinzongera. Sibyo? Ngo nufata gahunda? Uzafata gahunda ku bandi bakobwa batari mushiki wanjye nuko nkubwiye. Urumva? Reje nawe umuvandimwe wanjye ndamukunda, sinshaka umuntu uzamubabaza. Nakwemera ubushuti dufitanye bukarorera, ariko simuroye. Mbese ubwo muri make iyo ndebye mbona muhate breka nyine. Mbese umuntu ubereye kubabaza abakobwa? Nawe urizi mani, urizi kurusha uko nanjye nkuzi. Urumva? Gaya ni inshuti yanjye. Ni ukuri rwose umukobwa nzakunda yaba mushiki wawe cyangwa undi, njyewe rwose sinzamubabaza. Abo ubona bose nta n'umwe nkunda nibo banyizanira bibeshya urukundo, kandi rero nawe urabizi. Sinashobora kubaza kabaka na hagatifu ku nyama ku buryo zanyizanira nyine ngo ndeke kuzinovo. Kuri mushiki wanjye mvunira mu ivi. Ariko se mubaze bose,
Kuki wa wumva ibibazo ufite mu mutwe wawe wabikorera abantu bose? Ngiye se mfite ibihe bibazo. Niba nta kibazo ufite se, kuki ubuzinutse utonganya abantu? Nakumvise utonganya umukozi, mukanya nkumva utonganya uwase. Ntunugeze kumuzamura mututse. Gusa urumva ibyo bintu ari byo koko? Umva, niyo ayo magambo yose yavugishwa n'uko ugiye kuntwara mu modoka yawe. Ubireke ndatega taxi voiture cyubahe. None se ubireke ufite umutima mubi byagenze bi? Uriya mukobwa mwene wanyu ngo ni uwase. Ejo avuye ku ishuri nibwo namuhaye amafaranga yo guhaha ngo azinduke cyane ajye mu isoko aho tugomba kwitegura umuhungu wacu hakiri kare. Mbyutse nsanga ntaho yagiye ngo imvura yazindutse igwa. Kuba mubajije niba ari umunyu cyangwa ifu bibaye ibibazo. Ese wagira ngo agiye mu mvura koko? Umukozi nabwiye kuva ejo ngo akore isuku mu cyumba cya Cyusa nasanze atarayikora. Umuzamu ari nawe ushinzwe ubusitani nawe urirebera ko ibyatsi bibirimo bidakenewe. Ubwo suragira ngo ngirenge. Icyo nakubwira kandi mpora nkubwira si ikindi. Nuko nta muntu uzakora ibyawe nk'uko ushaka. Ngo abikore uko ubishaka nyine ku muvuduko wawe. Kuki se batabikora? Buri wese azabikora mu buryo bwe. Si uko bigomba kugenda cyubahe. Uretse abantu ngo bikoreshe uko bashaka. Nta cyakorwa. Ubwo icyo ubabwiriza ariko utabahutaje cyangwa se mukoresha amagambo akakaye. Ubundi se ko ndeba udahagurutse imodoka ngo tugende utegereje. Ntegereje wase ngo tumugeze aho ategera. Ubwo uriya mukobwa utangiye kumumenyereza ibiki cyubahe. Ejo uzamujyana ku ishuri atangire ajya ategereza kuba umutwara nyine. Ni uko bitashoboka bitewe n'akazi azindukiramo n'amasaha ngendera. Ariko ubundi byari bikwiye rwose urabizi neza. Ni wowe wamuvukije kwiga ba mu kigo. Ngo namugize n'icyubahe. None se ntiyigaga ba mu kigo ruse? None se ko abakozi bari bamaze kunanira nari kubigenza n'icyubahe cyangwa ubona bimutwaye? Kuzinduka akantekera amataka yageza kuri resitora akagaruka agakora isuku akajya ku ishuri bimugoyeho iki koko? Ubwo suragira ngo yirarika yari se kigira ngo aramutetesha nk'uko yabigenzaga? Nta byinshi ashaka kuvuga ruse. Ushatse wavuga. Ahubwo se ko atinzira. Cyubahe, hagurutse imodoka tugende. Udatuma ntinda kuri sali ndege izana umwana wanjye igasesekara ku kibuga ntarahagera. Ariko ni ukuri mwahinze wagira ngo muri gutegura ubukwe. Niko, umuhungu watumye dufata amaraso twese. Umunsi yarongoye bizaba bimeze bi? Umwana umaze imyaka itanu mu mahanga yari yaranze kuza. Urumva kuba aje atari ibirori binarenze ubukwe cyubahe? Nubwo watinze ukora iki mu nzu wase? Ariwe, ubwo rero wisigaga ngo nugera mu muhanda abasore bakurangarire. Nta soni. Ariko ukize ubuga bukubita urundi koko? Njyewe. Wowe ukiri muto wisigaga umwanya ugahora utebutse. Ubu se bwusohoka mu cyumba navuze angana iki? Ariko cyubahe, sinkavugisha uyu mukobwa ngo nawe uvuge. Wase, yicare mu modoka twigenda. Kose giye waherere ushimira urashimira iki kidasanzwe nkoze ko kuwase. Wamwe. Ubaretse kwiruhukira muri weekend uza kumfasha guhaha. Kandi aricyo cyari cyagukwiye ku ishuri ukazi wanyu. Uwa mwiza. Navuga ngo wiga hanjye nahawe. Kuko usobanurira ibyo mwize muri etide ya nimugoroba buri gitondo uko ngeze ku ishuri. Kandi uba wazindutse kugira ngo amasomo atangire wamaze kumfasha. Wase. Twiganye amashuri abanza turi inshuti. Tugenda na dufatanya agatoki ku kandi turi bato cyane. Tutazi ubucuti cyari cyo. Aho tumenyeye rero tugomba kubuha agaciro. Kandi ndagukunda cyane nawe urabizi. Nanjye ndagukunda cyane wamwe. Imenye yombi umusore utari kuzajyanwa n'undi. Usetse iki ngo numve ko nanjye ari cyo nsetse wase? Ndisetse. Ukuntu nyine duhagaze mu isoko turyongora nk'utwana tutagira ubwenge. Nicyo gisekeje. Njye nsetse amagambo uvuze kuko urabizi neza kuri uwo mukobwa nkabundi. Kandi muri twe ntawe ushobora guhinduka umusore. Shaka umusore uzakugera nibeshya akakubabaza azambona nzamuvuna amaguru. Wase, kuki amaguru ariyo wumva uzavuna ko? Nyine, ni uko yakubabaza ari uko yagiye mu bandi bagore kandi iyo yaba yamujyanye. Tuve mu isoko tugiye gutega tugende mama Cyusa ataza kukumerera nabi. Dore ko muri iyi minsi avuga nabi cyane wagira ngo yarasamye. Koko mpande umukecuru ungana kuri iyo ubwo byaba. Umenya ibyo biyoroji yatwigishije yaratubeshye pe kuko afite umushiha udasanzwe si gusa. Nyamara wabona afite ikibazo wenda nko mu bucuruzi mu rugo se akaba ariyo mpamvu uvuga nabi. Mu rugo wapi? Ariko n'umuntu mwiza akabishyiraho yari umuvandimwe wa papa. Ni abantu batajya bavuga nabi mu rugo. Nk'uko byabimeze kose
aho kubona ibibi abona ibyiza ibitagenda neza akaba ko bizakosorwa ubutana gatavuze nabi tekereza n'ukangaza imana nayo rwose ni igitangaza iyo nangize kamuha umugore nkuri ubona ibibi gusa niko bikora nyine uzi ko aho magereye muri restaurant hamaze gusezera abakozi bane bose bose mu rugo no babiri baragiye n'uwo dufite ni mushya kandi we mbona zigendera gukora mutuka cyane ubu se uwo mufuka ugiye kuwugigira urabona uri bushobora wase yesu we mbega igifuka kiremereye ariko se turivuna kubera iki kandi hari abakarani bakeneye ibiceri umva hamagara uriya musore aza wikorera uwa mwiza waretse imiteto umva ndi bwishyura ibiceri bambazeho byagiye nkavuga ngo iki nk'uko mama cyusa bara kugeza ku giceri cy'ifaranga mbabarira cyane di mbabarira cyane singiye kuvunwa no guterura imifuka niba ari ibiceri ndabiguha rwose ugiye gutanga amafaranga yawe rero naza byikorera ibiceri se n'amaboko yanjye acitse umva yego mabuja ngwino hano tukubwize rekanze naza byikorera ibiceri se ni amaboko yacu aciye cyangwa urabona abakarani bazindukira mu isoko batazanywe no guhaha naza bitwara nahageze mabu nasimane guha umugisha twagira ngo dutware uyu mifuka akangaka imana iguha umugisha pe none se nk'ubu ko aba yambariye utuntu twose ntihashyirayo guhemba umukarani urumva batambwiye ngo mbyikorere kaze neza aho nkorera mwana mama urakoze cyane ariko ni heza cyane se we umva warahaguye kandi hameze neza cyane pe na urabibona igice kimwe ni restaurant ikindi ni supermarket ndabibona rwose mfite abakozi 32 hano muri restaurant hariya muri supermarket ntagira 12 yes mama wanjye business woman umwe muri bashiki bawe namusabye kwigira ibirebana n'ubucuruzi kugira ngo igihe zaba amaze kunanirwa nyine azabisigarimo niba warabimwohereje mo atabishaka rero waramuhemukiye mama buri bucuruzi ni n'impano nk'izindi reka buse ko ubusaziyemo wabwize uvuze ngo ikishyusa ngo ngewe ndashaje nako ngo sinize yada uracyari mama mutoto uracyari muto rwose ikindi kandi make wize aragutunze harabaminujire kurusha kashi mubyeyi icyo kintu ndakubegeza ugira ngo ntiwari unkumbuye mwana we bivugwa se genda ukamara imyaka ingahe yose iyo yewe mama sigiye kukubeshya rero umuntu arakumbura ariko abanahuze amasomo akazi utekereza ko ejo nurangiza kwiga bazagucyura kandi akazi n'amafaranga ukorera bikuryoheye guhimba amayeri ugomba gukoresha kugira ngo ugumyeyo ibintu nk'ibyo byose umva sigiye kukubeshya bituma urukumbuzi rudafata umwanya munini maze twe tukagukumbura kundi nyine tukanaguhamagara rimwe na rimwe ntunatwitabire si ukwanga kubitaba ni ukuri n'uwo mwanya umuntu aba adafite mama nk'ubu watumye nsaba kundi y'igitaraganya usiko nagize n'ubwo angatekereza nti wasanga mama wanjye afite ikibazo gikomeye gituma adashobora kumbwira ibyo nshakira kuri telefone nta kibazo dufite mu muryango wacu rwari urukumbuzi niko se mwana karame mama ayo mafaranga ukorera kutayazana ngo tukugurire inzu ahantu heza urumva uzaza ukaguma iwanyu sibwo umubyeyi anyirukanye mu rugo iwe oya mwana wanjye sinarota mbikora ariko iyo umuntu abonye ifaranga aba agomba kuriguramo ikintu cy'agaciro nk'inzu cyangwa ikibanza ahantu heza bitaba ibyo akayashora muri bizinesi kuko iyo bitabaye ibyo uyatera inyoni umva mama humura nzi ubwenge mubyeyi amafaranga yanjye ntapfa ubusa rwose ibyo uvuga nabirangije kera wabicishije kuri nde cyusa ntuzi se ko niga hamwe na gayari mama gayari umwana wo kwa kwa mudenge umusaza wahoze ayoborira ndamwibutse di mwiganye amashuri yisumbuye se buryo unagiye kwiga murajyana buriya twakubitaniyeyo nta n'umwe wari uzi ko unda azahaza dukomeza kuba inshuti gutyo rero turanabana yo ni byiza mwana wanjye jya umenya kubana n'abana nk'abo ngabo bavuka mu miryango ikomeye nibyo rwose urese niwe ukubikira amafaranga yawe mwana wanjye ko amafaranga ateranya abantu nk'ubwo amafaranga yanjye gayari ntayabika mama urumva ahubwo kuba papa waza ahantu vuba ku midugudu igezweho turayohereza akatugurira ese ubu ndeba ngiye wahangaha mfite inzu izi dupfa
eshatu zose mu midugu itatu itandukanye. Ye? Hi. Sinakodeshwa amafaranga akajya kuri konti yanjye. Eyoyoyo. Urumva? Hayaga yari nawe akajya kuye. Ayo uriya musaza buriya rwose ni inyangamugayo ikomeye cyane yakwiba abantu. Mudenge twese turamuzi ni inyangamugayo. Akaba umubyeyi mwiza buriya akanabana neza n'abantu. Cyane rwose. Urumva ko umuhungu wabaza ubwenge. Urabuzi mwana wanjye. Eh. Maze rero uzagira urangize kwiga. Ugaruke reke kuraragira mu mahanga umwana wanjye. Aho mora nzaza mubyeyi. Mama. Ndakurebye rero. Mbonye ko business yawe yagutse kandi bimeze neza. Cyane. Ubwo rero ngaho reka nsubire mu rugo nitegure. Hari undi muntu ndi buze kujya kureba nimugoroba. Mva kandi. Utangiye kuzerera cyusa. Sani wowe urampanze we habuze gato busanze njugunya gatenye ngo nisike ariko komanga rwose oya kimaza ariko wifungiranye mu cyumba cyanjye se umuntu ubona ko usanze mvuye kwihagira mbega umukobwa ngo arakura akaba mwiza wase ngirira neza rwose ako gatenge uvuga ugate ku ruhande nkwitegereze wese kuri mwiza pe ariko se winsatira cyane oya sha wimpunga mukobwa mwiza yohogoza umusoro ari bagatwarwa hano oya ihangane rwose nkigera nka gukubita amaso kwemera kuri uwase nasize uru mwana muto byarangoye rwose ikirahino sha komeza kukwitegereza rwose byatumye numva ngushaka kuruta ibindi byose umusore nkanjye yashaka kuko rwose uko watambukaga wakira abantu mu birori byo kunyakira aho kukubona mu myenda wari wambaye ijisho ryanjye ryahitaga rikorosaraho rigafotora wowe w'imbere nkakwifuza ariko uzi ibyo uvuga ni ibiki cyose cyose va mu nzira nitambuke no kugenda nisige nigere gufasha oya tuza ariko sha wampa bariwe nagukoraho cyose ariko ndekura ariko winsinda ngira kuntu akose ururumva ari bibise yakwigize ko barira oya tuza wishaka kunkoresha ibintu by'agato nazi cyangwa se biye oya oya ikintu cyose kigira intangirirega wowe tuza ureke kundwanya nkugirire neza kandi nzi kuzashimira sibyo umukobwa mwiza nkawe ukamara imyaka yose ufite koko upfa ubusa sigaho kumpumekera mu matwi ariko kurindeka njyewe kunditse icyuza uwase uri mwiza ni ukuri uri igitangaza uri ubuzima ni yange mbigenze ni koko tuza yewe imbabazi ndazifite nyinshi cyane rwose nizo nshaka kukugirira sibyo ariko nanjye nyine zingirire kuko rwose sinshobora kukureka ukomeza uku nguku urumva nakureka kuko nkajya yandi ku buzima bwanjye ubu ngubu buri mu biganza byawe nanjye rero ubwanjye buri mu byawe wigirira nabi kuko ibyo ushaka si ibyo ushaka kukugirira nabi yewe sinigeze nanabitekereza muri gite kandi ariko wanditse nzongera mu cyumba cyose nzongera mu cyumba uwase erega wipfutse mu maso ntushaka no kundeba ariko kuko ntushaka ngo turebane ndeba ayo maso yawe meza n'iminwa myiza umva ndeba mukobwa mwiza umva ndeba ariko turebane neza tuduhuza amaso yawe urabona impuhwe nyinshi n'urukundo mu maso yanjye kuko nabigufitiye sohoka cyangwa mbuze induru oh cyangwa se ngewe cyose nzibuze igitege cyanjye ariko uwase ubu nige nawe nakubwiye ngo nkikubona ijisho ryanjye ryarakunyeretse nagombaga kuruhuka rero nk'ubonye ukuri nyine nukora akoze mwiza wanjye unyorohereje akazi rwose nari nzi ko ngiye kuguterura nkako wikwimena umutwe w'ubusa mukobwa mwiza kuko rwose umukozi namutumye abana ntibaraza
umuzamu musize hanze aganira n'uwumva baturanye ubu rero ninge nawe sibyo ninge nawe rwose tuza reka no kwivuna uwumva bariye ntungirire nabi ubizi ko ndi mfubyi papa wanjye yapfuye ari nayo mpamvu nsigaye mpane wanjye ngogo wandetse wandekura cyuza ndekura wivunde iyoroshye yewe iyoroshye rwose udatuma bigenda nabi ukabanza kuvunagurika ushatse rero watuza rwose kugira mu ishuro yawe ya mbere ibintu iyo uzibuka ibihe byose ariko mana yangirisha ugurira utsuro dutse impande ya mama kugira ngo uzubone uko uvuga ubujajwa ariko se nta soni kuko uranyita injajwaga ya gusetsa ubwo se niba mushiki wawe arinze ko uri aha ngaho uvuga ndakuzi muko nyine mbwire shaka ya mbwira ni ukuri niwe ndi mwana yarayahageze amahoro ariko sereje kuki ari njye ubibaza kandi mbizi neza ko wowe nawe muhorana kuri Instagram muvuga ubusa ngaho nyumvira ukuri uvuye iruhande rwa mama shikumbaza niba yahageze amahoro kuko yahageze ntakubwire burigira nanzi bihagije mutaza wanjye nakumenya se kayariwe ni ukuri nashaka kukubwira ko nkimubona narushijeho kumukunda ukunda nde mbazi ibyo uzi nka mwarimu kaya ubona kubazaga ko yakugezeho amahoro mbazi ibyo uzi nka mwarimu rwose kaya ubona kubazaga ko yakugezeho amahoro reje udatuma nca muri telefone nkakunobora urushyi yego mana yanjye uriya mutipe naramukubujije kandi ntundusha kumenya kuko ngenda muzi bihagije n'inshuti yanjye urumva gaya ndabizi ko ari inshuti yawe ndetse umuzi kundusha ariko nanjye sintege ku mutima wanjye reje na mwana wa mama kuri umukobwa wihagazeho mbizi ko mbizi ko utabura umusore witonda ugukunda ikiriya kiraro uragishaka we igikoko iki kiraro uragishaka we reje warize urarangiza ufite akazi keza rekana n'abasore bibera rutegereze umusore mubeshya si ikiraraga ya kuki mubeshyira rwose uzi ko ariko twasohokanye ntanywe inzoga akanywa amazi urumva ari ikiraraga kuko atazinywa se muko yambwiye ko atazikunda wumva kujijisha ye ninde muntu uzikunda kumurusha kuri iyi si uyu mubeshyiraga ya reji ndamukubujije tubana mu nzu imwe ndamuzi kandi tubanye igihe kitari gito ushobora kuba umuzi igice umukobwa waba ari kumwe uyu munsi si we baba bari kumwe ejo urabyumva neza none se ubwo ugiye kuvuga ko uvugana n'umukobwa umwe gaya ariko ibi ntibikira ubundi ko numva udashaka kunyumva uragira ngo ngire ntereje uramubeshyera nshobora kutavugana n'umukobwa umwe ariko uwo tuvugana amagambo y'urukundo n'umwe yitwa Tina naramukubwiye ndetse ndanamukwereka undi rero si uko biba bimeze afite urutonde rw'abakobwa urutonde rurerure urutonde rw'abakobwa akururana nabo kandi bose birangira binjiranye mu buriri ntabikubwira iki se wowe niba wumva umukunda imira ufate igihe cyawe cyo kumwikuramo mureke kuko uriya si we nkwifuriza ntabwo nkwifuriza kubana n'umuhungu w'ikirara uretse no kumukunda oya ntibishoboka reje ibyo bintu ntibishoboka pe ntiwarenga ku magambo nakubwiye ngo ukore iryo kosa ntibishoboka urumva none se ko ari mwiza kandi umukunda yanyenyeshwa urumva nari kubigenza neza ukabigenza ne nyine umunsi twarasohokanye kandi papa yari yantije imodoka nuko nyine tutashye mutashye mucyahereje mwanyuze he akajije gusa ni ukuri ni mu modoka ariko mana yanjye nzica umuntu mana yanjye nzamwica kuko nari naramwihanangirije ariko mushiki wanjye nawe uri agacucu uri akajibwe uri akajije umuntu mutamaranye ikanga utinyuka ute kumwiha wese koko reje utinyutse ute ziba zitwa aho ngaho umukunda umukundamo iki umuntu akunda uwo atazi imico koko ubundi nako niki ntari narakubwiye ariko uri agacucu koko mbabare ntuzamugirire nabi nyanyanyanyeshwa kandi rega umuntu arahinduka njyewe bikora agatazi ko mukunda reji aho bigeze ndashaka mama
subira muri salon mpereze mama tuvugane. Oya gaya, oya ndagusabye ko ibintu nubibwire mama. Yanyica n'ukuri kw'Imana. Maze natinya no ko umubwire. Kumubwira umubwire iki? Eh? Kumubwira iki reje? Kumubwira iki? Ariko mana yanjye ko kumukobwa nka y'imyaka 25 urangije kaminuza ukagira amahirwe ukabona akazi keje wigira gacucu kigira akajibwa gutyo ute koko uzi ko wagira ngo nturakunda ngo umve ko gukunda bimeraga ya nkunda buhumye nkawe se wanjije basise ko ambwiye ko mubana wamumbwiye ko nyine nyuma yuko agiye nasanze ndumwe ngungu iki ngungu twibaki pu Ekora koko mana yanjye iyi telefone nyimene nikubite ku kibambasi ngirire ne koko mana yanjye amazi winyuguze mu kanwa ndo tujye kwa muganga wase akose amuko kokimbaye bane bicyumwiza we kucyari gibi bishakisha koko uvuga icyo wase kuburwaye ntibivuze kubiba ari wowe bishakisha kuko nta muntu numwe utarwara Ibyo mvuga ndabizi wa mwiza we ndabizi ubuzima bwanjye burangiriye mama ubuse koko data mararanga y'ibingana iki ubuse mama wambyaye nzamuhinguka mu maso mubwira ngo iki ariko hari icyo nkingu wase ni impango yakurwaje cyangwa hari ikindi udashaka kumbwira nshuti yanjye wami karame ijuru ryaramanutse rengwaho ntinya kuvuga uri inshuti yanjye tuganira byose ariko nawe naragutenye kuko nzi kutari kwemera ko nta ruhare nabigizemo ubu sinkuzi ko kuwase inshuti yanjye twiganye kuva mu mashuri y'incuke tukaba tugiye kurangiza yisumbuye nta muganga wampimye ariko ameza birarashize uko nuko wa gatatu ntegereza ko imihangiza aho kuza nkaribwa mu nda ibintu bitanukiraga bisigaye binukira mu gitondo ngera hanze umuyaga wankubita nkaruka no koza amenyo ni hatari korogati yarananiye nyishyira ku buroso na nabukoza mu kanwa nkaba ndarutse wase ejo ntiwavuye ku ishuri uvuga kuri bwa mu nda kubera ku kwezi kwatahera utuku nyine ndaharandiye cyane ngira ngo noneho bigiye kuza kandi impamvu handya cyane nuko bimaze amezi abiri bitaza ariko wapi rwose ntabyaje wose we unteye ubwoba n'ukuri none se ko nzi ko nta musore mukunda nawe cyagenze bi ubuze mvuge ngo nafashwe ku ngufu mvuge ngo narafatiranywe mvuge ngo namaze watagira amebera urwaje mvuge iki koko Neza matwi mbwira ibyakubayeho kandi urabizi nta rubanza nagucira wase kuko ndakuzi neza mwiza ndakumva ari ku cyumweru ni mugoroba uwo munsi nagize amahirwe mama cyusa atanagetse kujya gukora muri restore ariko nuko arazi ko hano hari imirimo myinshi sha nayiriwemo burinda bunyiriraho nawe urabizi ko twari dufite umukozi mushya nina niriwe mwerekera duhishije musika mu gikoni nuko njya muri dushe ndiyuhagira neza mvuye yo ninjira mu cyumba cyanjye ndakumva ninjira ntarakinga nagiye kubona mbona cyusanye anyinjiye ahita akinga n'urubungu sandikanga ariko ndatuza ngo numve ikimugenza cyusa Cyusa pe yanatumye mubaza ikimugenza ahubwo yatangiye kumbwira amagambo yuzuye ubuhehezi ariko anyegera nanjye nkamuhunga urabona iki cyumba uko kingana aho muhungira ahageze aranshirana aja atangira kunyumararaho ariko musaba imbabazi ngo andeke
Mana we ndumva mfite ubwoba bwishu wase. Umva. Nagize ubwoba. Umubiri wanjye wose utangira gutitira nk'umuntu urwaye malariya. Ndamutegereje ngo mbabarire ntiyanyumva. Nubwo nshikuza agatenge. Ngo ushikuze agatenge. Nkwihingusha nanivanye kwipagira. Arakajugunya. Ngize ko ndamuhunga ninjira mu buriri ntiyaroze ndimira meza neza ariko shawe byabaye iby'ubusa kuko amashuka ye yamvanye ubundi ntakindi navuga. None se wagacocoye kuki utabivuze ugatuma arinda agenda tutavuze ibyo yagukoreye? Uwo si igicucu uzi ko uri munsi y'imyaka 17. Numvaga nta muntu n'umwe wanyumva uwamwe. Numvaga nta muntu wakwemera ko nta ruhare nabigize. None waba utwite wase we? Urumva nubwo twajya kurisanga inda y'amezi atatu waba bakigufashije kiko? Wikwiriye gushidikanya uwamwe. Nawe uhera ijisho. Ubu maze iminsi ndwana n'umutima. Mva ku ishuri nkanyara ku bitaro. Nkahagarara umwanya ashaka kujyayo. Ngo mvuge ibyambayeho ndebe ko bamfasha kuyikuramo bikanga neza neza. Buriya mvuye ku ishuri. Naciye kuri farumasi. Ubu se ko wabaye agacucu kuko wabitewe n'icyo wase? Iyo utuza kundeba ugisambaho. Kuri narabitiye. Uzi ko nari guhita nkwerekeza bakagufasha kudasama iyo nda? None dore utwite inda yo waguhemukiye. Ubu se koko uzabyara umwana w'umuntu wakwangirije ubuzima? Uretse ko umwana ntwitari inzira akarengana adakwiye kuzira se w'umugome. Ariko sinzi ko nshobora kubaho uwamwe. Simbizi pe. Vana imiteto aho se nyine utabahoze kubera iki? Simbizi. Umuntu yaragusambanyije urangije uraceceka. Kandi uyu bivuga yari guhanwa atararenga umutara. None se yarenze akamabuye. Ubu se ko? Mbega abakobwa! Kenguru wase! Kenguru! Ibyo ni ikintu umbwira ukuntu ushaka kubeshya umwana wawe. Ndagufasha mpuzanye mu rugo rwanjye, nanze kujya kwandagarana na nyoko nabari umwana wawe mu cyaro usamaze gupfa, narutangiye kubeshya umwana wanjye gicucu. Ubwo iyo ndaye mugenzi wawe ngo iki? Ngo mujye kuri polisi kugambanira umwana wanjye mumubeshyera nta n'isoni? Ariko rero udutuka mu macyusa, ntiturinda. Maze iminsi mwitegereza di. Narakurebye wese, nagushyizeho ingenzi uko wazaga mu kazi ukirukira mu bwiherero kuruka. Waba ufite ukugenzura. Ujya kugura izo ntuza muri farumasi ngo wipime, wari ufite ukugenzura. Nari mbizi ko agakungu kawe na Felix katazasiga ubusa. Ariko si ubwo Felix abije mwate. Mbese uretse uwase wubaha abantu bose atarobanuye, urareba ugasanga uriya muzamu wanyu ngo ni Felix, uretse kuganira bisanzwe hari ikindi cyari kurengaho ko. Urabuzwa n'iki kumuvugira ko muri kimwe? Mbese muri nda. Ikosa nemera ni rimwe. Ni ukuba narahohotewe ngo. Sinongere kumva uvuga ngo warahohotewe uwase. Ikindi umwana wanjye umufashe hasi, urumva? Reka nta n'isoni. N'uwarya imbwa yarya inzungu di. Cyusa ntiyakwasamira wowe. Habaye iki ko musakuza mada? Ngwino nawe uri bagire cyubahiro we. Cyakora mubyara wawe yarakoze arigendera atabonye aho ishyano yabyaye ukoze isoni. Erega nta n'isoni arahwihwisa mu matwi ya mugenzi we. Mwine hayitewe na Cyusa wacu. Ibyo numva ni ibiki wase? Niko bimeze anko. Ariko rwose ni Cyusa nuko nayo. Utongera gukubita uwo mwana. Ntiyongere kumbeshyerera umwana rero. Uwase nakugire neza nkuzana mu rugo rwanjye. Ntazi kuri ikiraro ugeze aho wigira maraya. Nakubona nkakwihorera. Abasore bakora muri resitora yanjye ntawe utakuzi. Uwo wabaye rwanturire. Umuzamu ku irembo Felix nawe. Niwe waguteye inda ndabizi neza. Wigereza ku mwana wanjye. Ariko se Rusi. Ibyo uvuga urabizi neza wabihagararaho? Ntabihagararaho. Ahubwo zihembwo zinga zingi byawe ndemera akazi kanjye ku uyu munsi gahagarare mujyanye wanyu kuse rusi ubwo ibyo uvuga byari ngombwa koko none uragira ngo uyu mukobwa twigishirize abana imico mibi ko ari ikiraro cyo mu rwego rwo hejuru. Ngaho vumvura muko bwira nyoko impamvu mpuzanye. Kuceceka suwase, si wa mukaso wanya bwira? Ni njyewe. Ni iyihe mpamvu akungaruriye n'ibikapu byawe? Kandi barakuvanya bagiye kugufasha ngo wige mwana wanjye. Ntashaka kuvuga reka mvuge. Umukobwa wawe yageze iwanjye yigira undi wundi.
Yigira undi wundi ate se? Yarabanje ati sinzasubira kwigamba mu kigo binyibutsa papa. Umva? Uretse kumbeshyira mama Cyusa. Sobwe papa Cyusa ngo ngomba kwiga nta kugira ngo mpare. Ugiye kunshinjira inyuma wase? Ugiye kuvuga ko ngiye mbeshya? Wase cece karusi yavuge. Nubundi yaguhaye ijambo wanga kuvuga. Nuko. Umukobwa turamureka. Nge n'umugabo wanjye turavuga tuti. Reka tumutware buhoro. Kuko nubundi aracyafite igikomere cyo gupfusha se. Nuko yigataha. Maze so kutunanira koko. Tukamutegereza igicuku kikarinda kiniha ataragera mu rugo. Ariko warinze ngo cece kawo nuka cabano bakumwe ijambo. Nasoni. Nango ransebye. Nuko. Cyubahira ajya harigisha aramuganiriza. Tubona ibyo gutaha igicuku arabigabanyije. Ariko noneho yadukana agakungu n'umuzamu wacu. Urumva barakururana koko. Nataha agasanga umuzamu yataye akazi bari kumwe mu cyumba. Yega ntinya kubibwira Cyubahiro. Sigaho utagira ibyo wangiza nyabusa. Mukasefu, sigaho utagira ibyo wangiza. Ugize gutye? Ugize gutye? Ni iki? Ko ubukiru urumva. Rusiya we uvuga ni kigono mu ngono umva mukaseko umva mukaseko umva ibi nibiki ntako ntagize mugenzi wanje umukobwa naramuhanye arananira neza kugeza ubwo aje wundi yagize atya akirwaza munda akavaho ngo afite iserere iserere ivaho akirwaruka ndenginga ageze ahanyemerera ko atwitinya Baba katana ziwe wagiye uko mwagize ntari mugabo wanjye we wase wowe warwoze wenda wakimara wabuze nazi wowe muzi bitutse ngo tubwaho uko n'ubusanzwe zinze gutukana ahiga mana wewe ni ibiki bimayo ariko mana yanjye yewe wege ibintu numvise mukase ku amajwi yanjye acuze injereri Umva mukaseko ubu rwose arayegamanye kandi ntazakubeshya ngo yayitewe n'undi muntu n'uwo muzamu Ferigisi nakubwiraga nyine ngugoje Ferigisi uwo niwe wayimutse none ukabumuze nyaha muri iki cyaro kuhamara iki n'iyo ndarusi ngo ngwasebye muri rubanda rwina mu muryango remezo bamenye ko umukobwa wanjye atwite koko none se mukaseko uri kwibyaye ikibazo kiri gata urihangana naho ubundi njye nta yandi mahitamo rwose nari mfite byibure wanyu uri mu mujyi rusi no mu rupangu mwamwishamo kugeza byaye ariko naho ubu burajya gukena inyoni zo ku musozi ziririmbaga umukobwa wa mukaze kuri bamute ahamana umuzigo wawe wamubyeyi umubyeyi winerera nawe ahubwo ndagiye urabona ko bunyiriyeho kugenda gake kajya kibona simenyereye gutwara imodoka nijoro nakwinyiza rusiya rwose muvandimwe winererana bahorera winererana nibyo koko umwana wanjye yabaye ikigoryi ariko mfasha n'ubundi wari wemeye kumfasha umunyana umuvungira niwe mu nzu kugeza byaye rwose amagambo y'ino sinayatira we rusiya we oya mukase ko kabyara we unabye mu nama koko ewe data we Aragiye koko mana we bega kaga windeba wase windeba masana turumbura mke ariko mama ubu wemeye ko nabaye ikiraro nkuko babikubwiye ko sinabyumva umenye ndota ahari buri bujye gukena akangutse ngasanga udatwite wase wowe wabitinyutse te kuko mwana wa ko nakureze neza ko nzi ko hari umukobwa ufite intego wo kwiga kaminuza ubusa uraminuje wabikoreye iki kuki watinyutse ko yanarikuzi neza ko si uwo turwana ngo watakinariho ngo mfashe kwikorera uyu mutwaro abyo nakoze mama uba mbese abyo nakoze Jisoni kusaba mbese byose na kimwe kikurikiremo umuhungu ni wowe wamfashe ku ngufu ugize ngo ki ubu umushye umuhungu wa
kandi umuhungu wanjye wecyusa wafashe ku ngufu wecyusa ibi ni ibikinyagasi nze mu cyumba cyanjye mvuye kwiwagira arayikinga urareshya urareshywa se kuki utavugije induru yabikoze yabiteguye neza mama ate yarengereye nta muntu n'umwe uri mu rugo induru rwose narayivugije bibi by'ubusa sinari kumurusha imbaraga n'umusore muremure w'ibigango yanyumara yapatenda kubura umwuka hanyuma se wakagoryiwe kuki utabivuze ko ufite imyaka 17 yonyine uwo mutsindwa ntiyari guhanirwa gusambanya umwana ikosa nakoze ni iryo ryo guceceka nuko warakoze yarinze agenda ntongiye kumureba mu maso none rusi yaraza gushinja kwigira ikirara abizi neza ko icyo kirara cyohereje kuraragira mu mahanga aricyo cyagutinye uretse mwana wa uretse ndakuzindukana ndakuzindukana gusubizayo ntacyo bambeshye ndagusubizayo nyizihora gusubirayo ibitutsi yandutse birahagije ndahama iwacu urahama hano niyo bigenda bitesa yewe muko ubwo se ko nyobora umuryango remezo wa se uragira ngo usabye wa mwana we ntabwo bishoboka ndagumaye ariko aho nzagushyira ndahaza uwa se kandi nakumburanye uzanshyira he mama ko nanjye nzimuka vuba ubu hasigaranye na mushiki wawe ariko rero sinkumva neza kaya ibyo bintu mbwira ni ibiki koko mushiki wanjye si umukobwa uwo ari we wese utagira umuvugira ko ngenda hari cyusa urumva ariko sinkubaze kaya mbaze iki uwo w'abakobwa bose waryamanye n'abo wabagize abagore bawe niba umwana twarihuriye tugasangira tukanezeranwa akama ku neza ubu koko ndenyembizire none se wanjijiwe yize njyewe nakubwiye ko mu buzima bwanjye natinyuka kuryamana n'umukobwa ngakorera nta bwirinzi kandi nzi neza ko nta gahunda dufitanye akugushatse kuvuga iki koko kuvuga ko wamuteye inda kandi ko ajya ari nawe uyu mugoroba bityo tugomba kujya kumwakira mukabana nk'umugore ugutwite uyu mwana ariko cyusa naragowe koko ugorwa iki erega waragiye uricara uratimaza ugera n'uhindura nimero aragushaka arakubura ugira ngo sima mubereye none se gaya ko turi inshuti tukaba tubana mu nzu kuki wamenye ko ibyo byabaye ugahitamo gushakisha uko umuzana utanabimenyesheje narabiguhishe narabiguhishe mfata icyemezo cyo kumushakira ibyangombwa ave mu maso y'ababyeyi bacu yarinze yurira indege bazi ko aje kunsura igihe gito bamukoreye ibyasabwaga byose ngo abone viza batazi uko mu nda ye bimeze bizwi nanjye nawe twenyine cyusa nari narakwiyamye mpande wari ubizi neza ko umukobwa wa data na mama yagupfuye kuva akikubona urumva kuva ukiri umutuzi wacu dusubiranamo amasomo yakurebaga indoro ataribaga abandi akakwitaho by'umwihariko aba nabonye cyusa pe wavuye ino nakubwiye ngo mwirinde urangije ubirengaho urumva ikindi wari uzi ko reje na mushiki wanjye ariwe muvandimwe ngira wenyine bityo mukunda nk'inkimwe kose na nyina bamukunda cyane ari nayo mpamvu twabahisha ibyabaye reka ibyo rwose urimo urandiganyaga ya naramubonye rwose mbona yabaye mwiza abandi bita icyuma nyine ubwo rero nanjye kumuvirira biranga ugomba kubyirengera rero viza y'amezi atandatu ahawe ikajya kurangira musubira iwacu mubana nk'umugore n'umugabo mu mategeko muzasezerana rino nimugire ujye gusaba ukwe nimushaka muzajya imbere y'imana cyangwa mu byihore ibyo ni uburenganzira bwanyu icyo mfa ni ikingirira umukobwa umugore gusa yewe kayari kuri inshuti yanjye koko wari ukwiye kunkorera ibyo koko
Ubuse koko kuniteguye. Kutiteguye iki cyusa? Ntabwo niteguye kuba umugabo. Erega cyusa bigize imikino. Si nyina nawe my friend. Itegura ahubwo arahagera saa tanu z'ijoro. Urumva? Ariko se ubundi kumbwira ngo araje abane nanjye. Niba atabishaka uzamugira ute. Reka guseka. Reje naragukunda cyane mana. Ku buryo ahubwo atari buri bubona kubonye. Kandi azi kumwiteguye. Azi kumwiteguye se wa. Warambeshyega ya. None se uzi ko ikoranabuhanga niza ari ry'iki cyusa. Telefone yawe ndayifite yose. Ntangira gutegura ko azazina. Natangiye kumwandikira mu izina ryawe. Tekereza n'uko. Usaba imbabazi ko nahinduye nimero ntayimenye. Koko gaya. Konti ya Instagram nkayifunga. Kuko ntari nkibona umwanya wo kuyijyaho. Imitoma ndatomora byose reka ntiwarora. Ariko koko gaya. Gaya. Telefone yanjye warayinjiye kuko urayihakinga koko. Niwe wagiye unabroka abantu bakanshaka bakambura twahura bakantuka. Ariko gaya. Uzi ko ibyo wakoze ari icyaha gihanwa n'amategeko wa muswa. Umva cyusa. Kuba ntarakwishe nkimenya ko wasize utenda mushiki wanjye. Ni igihango cy'ubushuti bwanjye nawe. Kubona menya ko wateye mushiki wanjye nda. Nagera hano nkagusangana n'umukobwa ntibuko wariwe. Iyo ntigamaye iri nguguca abakobwa bose bagukundaga. Ubwo urumva nari kuba nkoze iki? Ngo wabigenje ute gaya. Narabikoze kubera mushiki wanjye. Kandi cyusa nibibeshye ukamubabaza nzakuvuna kaya mbuzi icyo mvuka mbuzi icyo nkubwira wowe wanagambanira umuntu rwose umva cyusa gusabye imbabazi kubera ko nafashe icyemezo cyo kwinjira telefone yawe nkabwira abakobwa babanda amagambo mabi ngo bagucikeho kandi impamvu bahitaga bakureka nuko nabo batagukundaga rwose iyo hava mu umwe muri bagakurikirana yari kumenya ko atari we mwandikirana ariko kugira ngo wishirire amatsiko akira wirebere ibyo bagushinjaga n'ibitotsi bagutukaga akira n'ibitotsi bantukaga yirebe reka ndebe what reba nyine ntibishoboka no ivi niwe wanutse ngo ndama ntuza y'ingurube Jesus urifi ngo njyewe no ngo n'ubundi ntabwo ndi tayipu ye umukobwa ukunda se yakubwira amagambo we amanda niwe warutse iki gitutsi gaya ngiye kumuhamagara mutuke ku babyeyi bombi kandi mutuke mu kinyarwanda ntende nta n'isoni ngo njyewe ndi koko ntabwo byumvikana rwose arohora tuvugaga agaseka twicaranye ntumenye ibyari bye n'ibirengurizo uri muri gaya bakantu ku gaseka umuntu ndamubonye rwose nyine nawe urabibona ko ntawe wagukundaga mu by'ukuri rero ntange rwose nari nkabo sinakubonaga mu musore nakwifuriza mushiki wanjye pe nukumbwiye naranabikubwiye kenshi ariko urabyibuka ariko umwana wa mama ntagiye kubyara umwana utagira se kandi ahari gaya iki nta mahitamo mfite twagiye ku kibuga cy'indege rero Kabyeri karafutse akira kandi gacupa gake nuko hadutuyize hagize se uriranguza kubera iki ndazengwa nanjye humura ahubwo se we kutanywa mu kazi ndakomeza kunywa ngenyine kubera iki aha inzoga ko ndi kumwe nazo mu rugo se ndibuze kunywa aya dugusangira nibyo byiza erega ntihakwasama imbere y'abakwe nuko reka mbaye umukwe wawe birarangiye neza ariko usi uwo mudamu wanjye ko ataza ngo dusangirira abakobwa se no kuba mu mbere ntubizi muhamagara ndamutse ndumva ibiciro bimereye nabi aha yewe reka muhamagare uwase yewe uwase karame mama
Enda mwiru na mutsindari. Ujie mubichi. Niko. Baru ujie mubichi. Nguinu nguwe mamama we. Yo. Useko narizi kufitu mkoga mweza yungu nungu chati. Wase, jiru mkoga. Yego. Ye, kusena abuzu kwa wichirizi. Niko. Wase. Wase. Eh eh. Si amgira tinda mukugize. Eh ka wowe. Ndabimenye. Gaki. No rero. Kandi rwose ibyo nakubwiye niko bimeze. Aba nagushimira kutanguye. Eh cyashaka ko ari umugore se. Cyashaka no umugore kandi rwose ngo yaba umugore mwiza. Icyane rwose. Urugo rwangye rumaze iminsi mbeho ndashaka urususurutsa kandi rwose nguyu. Arasa nwa bishobora. Ya bishobora cyane. Cyo mvuga we niyo musaza nibiki mama? Mwana wa. Gakira umurebe wirebe. Ni umugabo wawe. Arahu mwese. Kuva wagirana bungije imitima. Ntekereza uwamfasha akakunkurira hano. Naho. Sinzi uko nagize ntya. Vanye nawe mu muryango remezo ndabimuganiriza. Ati rwose uwo mukobwa ndamukeneye. Eh twarabivuganye. Na mutwara akaba uwanjye. Uwo mwana byaye akitwa uwanjye. Eh rwose. Eh ntundebe kandi ngire ngo ndashaje. Ubu nta myaka irenga 65 ndagira. Yego ndabura wowe nda iminsi mikeya. Wase. Yewe. Ndanakomeye kuko mfite nifaranga. Eh nimara uracyari. Wase wagenda. Bona ikibazo rwose ibintu biriho. Wajena mukabana nuko amara kubyara tukabona gutekereza iby'uko musezerana. Eh, nabyemeye rwose inkwano nazo sinazibura murabizi. Njye ariko nta mugabo nshaka. Kuki? Nta mugabo nshaka. Uretse na ushaje n'ukiri umusore sinamwemerera. Ugize nguke. Ariko ni igitangaza. Ugize muri kimuko. Ndemera gukwangura nkukura kugahinga. Aho ngaho uhagaze utandagarira warangiza ukanyirya uburyo kuko nasoni wamuretse se none n'inkwano ntazo nzatanga bakunkope bakunkope urumva bakunkope rwose cyangwa bakumera ubuntu n'ubundi ibicuruzwa byavuye mu iduka bikurwa makeye ngongo iki ibyo akakiravuga niko bimeze mwana wa uriterera hejuru kandi uzi neza kutakira umukobwa mu bandi ejo bundi uzaba uri umubyeyi uranabizi neza ko nashaka kubyarira mu rugo rwanjye ari na mpamvu nagushakiye ukujyana wumva mama singiye mukobwa ngiyenye nuzaba mbyari iwacu kuri umusozi nzabyarira hano erere kusinzaba n'umuntu nashaka nungu n'umusozi urutadadu eh unanyira tongo ndi gicuruzwa cyavuye mu iduka ariko mukaze mukaze kurabizi sinanze ko umukobwa wirata gutyo rwose Nahera uvuga kutari igicuruzwa cyavuye mu iduka se kandi wegamanya inda y'indaro. Nkwita umwana se ntwite ikinyenda. Uko amwita amazina kose n'umwana utagira sose. Mwana wanjye kandi wigorana mbabarira. Aragorana mu buki. Kwinginze. Utuze. Niko mama. Igikapu cyanjye kirakure cyaha mu ruganiriro. Wase. Izi nzoga gakire yazizanye mu rwego rwo kukubaha. Ngo udasohoka mu rugo gutyo gusa. Ariko ubundi maze iminsi mbitegura. Mu gitondo nagutumye. Kugira ngo nzingu twawe nitonze utahumvira mama njyewe nyine urugo ndimo n'ugo umugabo wanje nawe sanga uwawe wose yewe ntazi rwose kandi humura nubwo umaze gutuma mvuga nabi siko nsanzwe nzagukunda nzagutonesha nzagukundwa kaza nzakubera umugabo mwiza rwose nkongera kumbosa izo ntoki zawe muze mama wamba bari ntunteze isiko unanye wende z'umwana mwana wa ariko yego ubyo wigira nibiki nageze ino ndizerwa norwa kuyoba muri ryango remezo sinshaka ko ari ukubona utwi muze nuko mbivuga ugiye kuguteruye igikapu ukagenda usize umugabo wawe umukobwa we ni muzima ra kirakurikira ibyawe cyangwa rwaye ninyi efo mana yanjye nibiki koko ariko mukaseko ubundi bwo ni warugiye kunshingira umusazi naziritse ajya hehe koko none he nini ko reje he nuse mama kare gara zitukujyane kwa muganga he
nangiye kuzapfa kubera ko agombaga kwihisha mama ntamenye ko mfite ikibazo pe ariko umwana wacu si ikibazo reje data we yenda se nyine ataba ikibazo si tumutwitse twarabiteguye koko cyusa wereka kuvuga gutyo nawe yewe ubundi ko rero nakubwiye ngo duhure tuganire gusa ibindi byaje bite koko reje ni ukuri ko kubona ntaguheruka rwose nkakuvirira sinari kubishobora imodoka cyusa byarabaye nta kundi yewe inda nakuye mu modoka si ubwo ko mana yanjye uyu mwana tuzamwita tuzamwita urukundo reje nayakunze cyose yewe urukundo nakunze sharunkozeho banesheje akazi kanjye runzana ibura igitaraganya kugira ngo abacu batamenye ko ntwite icyiza ni uko wankunze wangeraho nanjye nkabona uri wo gukundwa ejo tuzakundana rwose dukunde n'umukobwa mwiza wacu si byo yewe umukobwa tuzitura urukundo reje nayakunze cyusa se reka reka ibyo nikiniraga data we cyangwa urukundo rwo mu modoka nakusabye ntuzigere umbwirira umwana ibyo mu modoka rwose urumva reje ariko gukunda nubwo abantu bavuga ko ari byiza umenya ari ubusazi pe abo ni ababicurika tekereza ni ukuri umwanya twari tumaranye twihanganye ariko mu kanya nk'ako guhumbya byabaye nko gukoza rukuzi ku cyuma reje ibyo bireke witegure tugende ugeze amahirwe kuri uka biragabanutse ugiye kumara akanya uvuga kandi uzi gahunda zose dufite ndumva nta nimereye neza erega yaba iyo gahunda twayimuriraga ejo ariko koko reje ngo tubyimurire ejo koko impamvu tubyimurire ariko ubwo uribuka ko ufite igihe gito cy'amezi atandatu yonyine buri gihe gito ngo arangire kuri viza yawe yo gusura reje ntitugomba gutinda gusezerana urumva neza kuko uwo mugore wanjye byemewe n'amategeko nibyo bigomba kugufasha gutinda gato ukabanza ukabyara tukazajya iwacu umwana wacu yigiye hejuru ho gato si byo ndabyumvise rwose byumve gusa cyusa ndakumva nyemerera mbanze ngushimire nshimire iki se kandi abasore bake cyane bameze nkawe muri iyi si kubera iki se reje byonyine kwemera ko wateye inda umukobwa mwahuye kuri iriya nshuro imwe yonyine ukanyiza igisebo nari kugira njye ubwanjye icyo nari guteza ababyeyi banjye ukore mugabo wanjye nzabikwitura nzabikubahira iteka nzagukunda ibihe byose kugeza mvuye muri iyi si dore kandi icyo mva nawe uhita uzana ikiniga amarira agatemba erega nanjye si njye ni ukuri iyo nibutse ubwoba nari mfite ubwo kuba iwacu papa ntiyari akingana ngo ageze ku kazi kanjye kuko yarerewe icyambayeho ndabyumva narahinduye amasaha nkazinduka cyane ngataha ntinze nabwo ngahita nirukira mu buriri dore ko ibiryo byari byarananiye natuzaga ari uko mfashe telefone nkandikirana nawe reje ndakumva ntibyari byoroshye waraniki ukuntu wowe na gayari wanyu babarezi babakunda babatoza kujya gusenga kujya kumva bakumva ngo uratwite rwose byari kugaragara nabi yewe byihorere noneho iyo mama yakomangaga ku rugi rw'icyumba cyanjye nahitaga ngira ubwoba bwinshi shaho navuga noneho bindangire bagiye kubimenya kandi nawe shaho ukambera icyana kibi tukandikirana nakubwirane basi dushyireho video call murebe ndagukumbuye tuganire nkwitegereze neza ukambwira ngo wapi reka buriya nanjye ntiyarengeye buriya rwose nanjye ubwanjye numvaga mfite isoni z'ibyo nagukoreye nibyo ariko kuko nari nzi ko gayara birimo kugira ngo uzi n'aha ngaha urumva nyine nihaga ka murari nkavuga ngo reka nihangane uzaza tu wasaze wa mukecuru ni wowe wasaze ubundi ko wampamagaye nkakubwira ko nta mukobwa wageze hano urashaka iki muri uru rugo ndavuze ngo sohoka muri iyo nzu ijya gushaka umwana wanjye bitaraba nabi wese ariko uwo mwana wawe ubwo washaka nashinje ikirara cyawe kirari kwe ikirara ni wowe
Nasigara kubwiye ntubyibonera amaso yawe. Umwana w'umukobwa yaravuye mu rugo iwabo akaba amaze amezi arenga atatu utarahagaruka. Urumva ariye nkandi atari mu bagabo. Umwana wanjye nta bagabo arimo, na nawe yagiye yagishwa n'igihungu cyawe kitirara kandi nawe ugikigiki. Kuko niwongera gutera mu kirahure cy'inzu yanjye ndahamagara polisi. Urangisha polisi urabona gitinye rusi. Umva amezi atatu ashize nyisiragiraho nsanga gushakisha umwana wanjye. Ubu urumva ntiyitinya. None se yakubwiye ngo ugaruke kunesha umutwe? Bikubwira. Umva ndakeka ko umwana wanjye yagarutse hano ukamugirira nabi rusi. Njyewe umuntu w'umubyeyi utinya ukamuhimba ibinyoma abeshyera umwana ntacyo atakora. Umva warigaragaje mvira mu rugo ukasemvira mu rugo ntawe uzakunsara. Umva turabonana turabonana. Bimeze bite mukaseko kucigatiye amabuye bigenze bite? Njye simbyumva mukaseko ni amahoro. Amahoro avuye hemo muzi neza ko nabuze uwase byose bitewe n'umuhungu uyu mugore wawe yatahanye. Umva mukaseko ngwino mu nzu ngwino twicare tuganire utavuga ngo mumena amabuye. Nawe nyumvira ibyo utangiye kuvuga. Uramubyanga nta muntu uhanze uzi ko cyuza atajyawe na Cyubahiro. None umva ubugambo gatangiye kuzana. Ako ni wowe ariko se nimucishe make. Ibyo ntacyo bimbwiye rusi. Iby'amabanga yanyu ntacyo bivuze. Nabuze umwana wanjye nkabe babwira ntimufashe. Njye naba ari umuntu abe tukaba tugiye kwicwa n'agahinda. Njye ntacyo mubwira mutara umwana. None se wa mubyeyi uragira ngo dukore iki? Muhaguruke mwe mufite n'amafaranga mumushakishe no mu bihugu by'abaturanyi mujye. Ibibazo umwana wanjye yagize yabigire mu rugo rwanyu namwe murabizi. Nk'uko yari kubigira ari iwawe. Nk'uko yari kubigira ari iwawe. Ntabwo byemere. Indu wase yitewe n'umuhungu wawe kandi ayimutera akoresheje imbaraga. Ariko se mbakubwire umuhungu twaramubaje araduhakanira aratsemba rwose. Gusa uragira ngo tubigenze gute? Mbabwire rero umuhungu wanyu na burya bwaryara azaryozwa ibyo yakorewe umwana wanyu. Wase yaba ariwo cyangwa atakiriwo ihohoterwa yakorewe rigombe rihanirwa uwari mukoreye. Ninde wamuhohoteye ariko wa mubyeyi? Ni umuhungu wawe koresheshesha se mubi. Umukobwa wawe yageze ahayigira karaka ariko rero rusiya nawe wikarye. Uwase ntiyigeze yigira nabi. Atigira nabi yitwe. Abahangaye ari umwana mwiza akora imirimo y'ahangaha mu rugo no muri resitora yawe akabifatanya no kwiga. Urumva umwanya wo kujya mu burara umushinja uri kuwukura. None siyo ndayitora ubwo niwo mvuga umugabo wawe ko akuvuyemo. Ntakuvuyemo. Niwo wavuze ko inshuro nyinshi ari wowe uhanaga uwase yatashye mu gicuku. Mu gicuku? None se ntiyakiriye yatashye igicuku. Ubwo niwo mvuga ko uyu mugore wawe afite ibyarisha. Ntabwo byumva rwose Cyubahiro. Nyamara umuhungu we yahohoteye umwana wanjye kandi babiziranyeho. Wonye ibyo uvuga? Wabona ari nawe wamurigishije kugira ngo ahishire icyaha cy'umuhungu we. Ariko wamukecuru wasaze. Urabizi neza ko uwase yari ataruzuza imyaka y'ubukure. Ubwo warigishije igihungu cyawe kugira ngo kitaryozwe ibyaha cyakoze. Rusi reba nawe urabizi ko mu buzima bwanjye mvugisha ukuri. Urabizi ko iyo ndu wasa atwite rwose yahitewe n'umuhungu wacu. Sijye navugaga. Wabivuga tukareba uko tubigenza nk'umuryango tugihaye Rwanda. Ubwo ntiwumva. Umukobwa cyusa yateye inda n'umwe kandi ubu bari kumwe Burayi. Bari kumwe rwose. Ariko ushyira umuntu mubi kare kose kuki watumye n'umutwe kandi wari uzi ko wase mwamuhereje mu Buraya kubana n'uwo muhungu wanyu. Umva kandi warasaze wowe. Ndukubwiye ko ari uwase se mukase. Bakwihore. Ndukubwiye ko ari uwase. Mwene mudashaka inzigo mu muryango. Mufashe kubona umwana wanjye. Ariko urakanga nde? Urakanga nde? Wowe se urakanga nde? Ariko se mwacishije make. Kandi ayo magambo maze iminsi uvuga sinyashaka uwase. Nta jambo na rimwe nkubwira ntaritekerejeho bamwe. Ndabizi warababaye uwase. Uwaguhohoteye akagutera inda yarakubabaje. Umubyeyi we wagushinjije ibinyoma imbere ya mama wawe yarakubabaje. Mama wawe washatse kugushyingira umusaza w'imyaka irenga 60 ngo ni uko twitera kubabaje. Ngosha. Ariko babarira abo bantu bose.
kuko biraguha amahoro y'umutima. Uwa mwiza Karame, ndagushimira wowe n'ababyeyi bawe mwemeye kunyakira. Wambikiye ibanga nta muntu wigeze ubwira ko ndi hano iwanyu, ariko nk'uko amaze kubikubwira, nindijwe kuri iyi si no kubanza kubyara umwana ntwite. Kubera iki se? Ugomba kuhatinda kuko ufite umuntu ugiye guha ubuzima nawe akazagukenera. Ikindi kandi uzasubira mu ishuri wiga ugere ku byo wifuzaga kugeraho byose, kuko ubuzima bwawe ntibwarangiye. Ubuzima bwanjye bwarangiranye n'umugoroba kiriya gisimba ngo n'icyusa cyangiriye nabi kikantera induwamwe. Sinshaka kubyumva Uwase, ni ukuri uriho kandi uracyafite byinshi ugomba gukora. Urakibona uri umwana w'umukobwa ufite iyo nda, wabikoze ubizi ubishaka uzi n'ibyo ukora ibyo ari byo. Ibyo uvuga ni ukuri pe, kandi ndakumva. Nubwo ntakumva ikibazo cyawe nkawe ubwawe, ariko ndakumva cyane. Wisanze utwite inda utigeze uteganya, kandi bimaze kuko waba bakaguteza amatwi barayakwima. Hari kuguza icyo gisaza mama yashakaga gushyingira uwamwe. Nubwo iyo ngitekereje numva ndushijeho kwiyanga. Ubu koko muri iyi si ninjye mukobwa Imana yarebye igasanga nkwiranye n'igisaza nk'agakire. Sinkeza ariko kuko ukivuze ndagitekereza nkumva kinteye umujinya n'isesemi. Ibyanwa byuzuyemo imvi, ibyiso bitukura, uruda rugera iriya, uruhara nk'urwasa, uruhara rwa nk'umukomo. Ariko noneho nawe uransekeje Uwase. Saruhara rwa nk'umukomo uretse kumwumva n'abantu bakuru wawe wigeze umubona, ko nanjye njya mubwirwa na mama ko ari inkuru bigaga. Ahubwo se so wamumbwiye ukamumbwira umushushanya, nuko cyagakire kimeze neza neza. Shapore umva nanjye niyo mpamvu mama atazongera kumbona muri iyi si. Urongeye Uwase? Sinaguhaye nimero ze, nimara kubyara uzamuhamagara azatwara umwuzukuru we, ahari we azamukunda. Uwase nshuti yanjye wivuga utyo niko bimeze. Si uko mama watagukunda, icyamubayeho ni ukutakira ibibazo wahuye na byo. Wimuvugira ubamwe, uzakora ibyo nagusabye nta kindi. None se ko uruvuga ngo nzamuhamagara azatwara umwuzukuru we, wowe uzahita ujyayo? Uzahita ujyayo Uwase? Uzakora ibyo nagusabye nta kindi wamwe. Umwana wanjye navuka ari umukobwa uzamwita uwa mwiza, navuka ari umuhungu uzamwite se wa mwiza. Ni uwo muntu wenyine wabashije kunyumva. Ntuzavune ababyeyi bawe, uzahamagare mama mutwara ajye kumurera. Ni ukuri amagambo yawe agenda arushaho kuntera ubwoba Uwase. Ariko nkubaze wa mugabo we, ubu abantu bakubona uzindukira hano ukagurubiriza hano bavuga ngo iki koko? Bavuga ngo iki? Ndamaze nakubwiye ngo uko bwije n'uko bukeye nzajya nza hano kureba ko umugore wanjye. Ugabanye akarenge muri uru rugo rero. Ariko uzi kuri umugore mukase ko umugome se gute? Ukuntu mbeshya ko ugiye kunshingira ugatuma nshiduka, uzi neza ko bitazaba wabitewe n'iki? Ubu se ngenda sesegake, uwama nkabona umwana wanjye nibura rimwe ngo musabe imbabazi z'iryo kosa nakoze ryatumye atorongera. Mwaba ngiye kuzagwa ku gasi mushakisha. Wowe mbega ngo ndahuruka mba ngo aririza ingona mbese wimugira wose. Ndabizi ko umukobwa wawe umubitse aho ngaho mu mbere. Vira mu rugo gake, ntaso nurashinyagurira nako wigenda ngwino yinjire mu ishagashaga ntaho mbuhishe. Nasoni urumva ukuntu uri mu kinyabwo niko none se ubu koko umukobwa mwiza nawe nakunze yagiye kuko mva mbese nemeye kumubera umugabo nkabaze w'umwana we yagiye kuko pebe bo yaragiye gaki taha itahongera rya misi zo ndarane zawe winesha igihe nigire mu murima kureba ko abahinzi bahageze. Taha mvira ahangaha yewe. Ariko munyumvira ababyeyi bo mu minsi y'imperuka umwana wawe yarabuze abura twita undi mwana none ngo ugiye mu murima aze kwenda ye winjombe igikwasi gati mbabarira rwose winjombe igikwasi wisogote wa mu mutima ndabigusabye. Nanjye ndicuza ibyabaye ku mwana wanjye binutse. Ariko ngiye sinzi ukuntu bimeze. Ndi wowe sinarya sinaryama sinatuza ntarabona umwana wanjye rwose. Ivugire yaguye nahita yegera ihembe di ubwo nawe uraje nsonge. Ese wicaye gake
gakiri gakira burukutahe babari rumvira aka ndavuze ngo simvano ntatanye umugore wawe urari ariko umuntu w'umugabo w'umunguzira nakubwiye ngo simva nageze ndabona binansa kuriza eh ibi ndabigira ntera gakire gakire bakuntu mwe wa mugabo umvira aka erega nawe naje twaye ni umukobwa buze se inani ya muhagara utiki wa muhagara rwose fokofoya Nani soni. None cyumvaze ko ari umugore, wampaye umukobwa aranyanga ari igendera. Nawe rero rwose ntiwangwa nawe humura. Vira rwose gakiki. Ndabona ko vira. Kura ni iki wakwitondera umugore? Uje se kandi n'umabagaye ni. Halo? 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 Uze umugore. Uyu muntu umamagara navuje we nuwa. Halo? Ya telefone ushaka wiki. Kona kumva neza ariki umugore ni mwiza nk'umukobwa Undi kubitara byahe Bega maguru meza Eh yego ni njewe Naje yararemetse rwose Simbumva neza ye Abuze umuhamagara barabaza Eh ubu noneho ndabumva Aho ngari ubu ngisire kandi ni Eh ndamuse Ajyana wa mugore utere neza utere neza Oh ni wese Boya Boya we Yenze bite? Yenze bite? Yenze ne biki bibaye? Ubaye iki mukazeko? Mukazeko. Ubaye iki? Yenze bite? Yamaye. Ni bikira. Yo telefone ni guhindwe gutyo zibije. Ibi ni biki bigenze bite koko? He? Bigenze bitubaye iki kutavuga? He? Kutambwira iki kibaye? Bigenze bite? He? Uziko nashije nk'ubuko ari ubwanje mana. Umva uwe narije ndabona ntacyo babwiye. Ubundi siretse wowe uhinda akagoma ubuvyaye ngombwa ko. Bitete kereje. Ngombwa kushaka kuneza musaza wawe. Nyamara byari ngombwa cyane ko tuzi wacu Rwanda uyu muswa ngo numugabo wakaza kugusaba. Urumva? Akaguko ababyeyi bacu bakambara ikamba. Ariko kuvuga utyo. Heko tazanye tena ngugiye kumwereka ababyeyi ba. Aho ubwiwe ni gise niba tazansanga. Tubwire gaya. Kwako zaza. Ega zaza. Ciao papa na mama bakwishiwe. Bakwishima byatari bakigona bakabona kumunsi w'uko bwangi beretse fiancé wawe. Ciao. Ko biri kose gari we ndakwemera kose. Wangize umugabo pe. Ubwo ni wumva? Ubwo ni wumva? Kise kandi. Cyose gari yakugize umugabo. Cyangwa ni ngiye wo kugiza umuntu. Kora urakari hugakabye. Nawe reka kubirakarira. Yavugisha ukuri. Umva. Uyu wangize umubyeyi kuko wambyari imfura madamu wange. Nacyusa. Mushiki wange araburana kuko atazi intambara narwanye kugira ngo ube umugabo. Ariko uko nzajya mbyibuka ariko. Gaya senye koko beje rwose nzajya ngusengerera no nyiri ngusengere. Mana yange. Eh. Siko kangutse we. Ubukanda agiye kurira ubwariwe. Ahubwo n'umucinyi cyara kugira ngo akunda rire. Ararengana uyu mwana turamuzi. Gaya, ibitindaho rwose. Uyu mwana apfa kuba kamutse. Ahita yiriza ubudahagara. Ahubwo reje mugenze kwa fundi. Sibyo. Atameje ka kantu rwose atadusebye byo naze kumenyera. Ngaha ku kibuga hari abantu b'abasirimu gusa. Sibyo se? Mukanye ni buryo urakirwa nabanye guko nabase guko n'ishuti n'abavandimwe bapa. Eh? Ana rwose na singi bona tugeze yo cyusa. Uyu mwana arahita bonyira ku rundi ndyame duhuka. Urya muruke se hanyuma mama ni uza konsa umwana n'uko. Ariko ahaha. Ari wowe ntuzi jo uwo mwana turaza. Eh. Yeri baraje se simwe mwamubyaye. Kandi mu byo mu modoka bigomba kuza nyine bikabagamo. Ibyo bireke imbabare rwose cyaka babaye. Dore nabaje kutwakira barahageze. Uzi ko ari byo.
by'ukuri biragoye kubona amagambo mvuga muri aka kanya. Kuko wase wase ari inshuti yanjye magara. Umwana twakuranye dukundana turigana. Ubundi nta kintu yajyaga mbisha pe. Yambwiraga byose nk'uko mubizi. Hari ikintu kiba ku muntu agaceceka. Ni nako byamugendekeye umunsi ahohoterwa. Nyuma y'uko bimubayeho yabaye nk'umuntu wakonje. Nkabibona ko hari ikitagenda mu buzima bwe. Namubaza akambwira ngo arwaye umutwe no mu nda. Mbabare ndageraho nkumva kwihangana birananiye. Namenye ko uwase yasambanyijwe ari uko nawe yamenye ko atwite. Mu by'ukuri yabimbwira bikimubaho wenda nari kumugira inama akajya kwa muganga agafashwa agahabwa ubutabera. Umva rero wakobwa twagize ibyago mu muryango wize n'amarangamutima yawe ushaka kuvangavanga abantu ibyo mvuga rero ninde warenganye. Nyamureka mwagare mwabavyeyi. Ngeze numva ikintu rusiya kwa. Mwikurikiza umwana wacu nduru rwose. Uwa mwiza ni wowe ufite ijambo ratakomeza. Yewe wose nari muzi neza. Nta musore w'inshuti yari afite. Kuko yari intego yacu yo kwiga. Tukarangiza tukazabona kujya mu byo gukundana. Kuko yari intego yacu yo kwiga tukarangiza tukazabona kujya mu byo gukundana. Kuko twari dufite ingero za bagenzi bacu babyishoyemo bikabashora mu bindi bitari ngombwa ugasanga batwaye. Uwase rero yarahohotewe ubihakana bihakana. Kandi niba koko muri iki gihugu hari ubutabera zabuhabwa kuko mu gihe twamaranye iwacu ababyeyi banjye bamufashije guhabwa ubufasha yari akeneye nk'uwahohote harimo no gutanga ikirego. Gusa icyo yamemukiyeho ni ukumara kubyara umwana w'akansha muri wumi agasohoka n'injoro akiyahura. Tubona ibyo yakoze mu gitondo. Kuri byarantunguye sinatekerezaga ko yabikora. Nubwo mu minsi ya nyuma yakunze kumbwira amazina umwana wa Zitwa akambwira ko zaba adahari simenye ibyo ari byo. Mama hano mafite ibaruwa ndende Uwase yasize akwandikiye. Ndabizi ko yuzuyemo imibabaro namuteye mwana mama rero yibike n'uwisomera muhanzi. Nubwo bitwa ko ari umuryango n'abanzi mu bandi kandi mvugira sinshaka rusi yanga rusi niba udashaka ko gusurikira mupfayo wose ukajyana nasonere wifuke izina ry'umwana wanjye wakubyeye igitomo uhereye none nzarera umwuzukuru wambizi ko ari inzigo hagati yanjye nawe kandi nzamubwira ibyo wowe n'umuhungu wawe mwakoreye. Ati natubariye amakimbirane mufitanye mu kare kapu. Oya cyubahe, oya uwashatse nabi pe, uwashatse kasha, uwashatse kabutindi zizanye umwana wawe turabyihanganira. None ishyizwe dukoze mu muryango, inkoze mu nda. None si ugiye he wowe? Ubwo ugiye he koko? Genda ntabwo mushaka gukina cy'umwana wawe wamutsinde wamukomeye. Icyo mbasaba ababyeyi ni ukumvika kandi mukamfasha kugira ngo Uwase wacu azabone ubutabera. Murakoze. Ugenda ubizi ko hagati yacu harimo inzigo itaziguye rusi. Ubyara abajura byara abapolisi. Uwarora inkoko norora agaca. Uhinga nsenga izuba rive
wanjye nzahora mukwicuza iminsi yose nahanisoni mugome gusa Luisa ugenda kuko urabona ari byendesheje gusa nta kindi ngo warashatse wihanganuka ariko ubu tugenda koko mva ikimbabaje cyane ni uko mbona ushyigikiye mukasekuru ruri nuko mbona umushyigikiye rwose ariko se rusi urumva nta soni ufite zo guhangana na mukasekuru mu bantu koko ubizi neza ko yagize ibyago ariko se ubugome bw'uriya mugore wamubyara wowe ntubuzi nakura abizi ntiyigeze anankunda ndanabizi ko we n'umugabo we bakugiraga inama yo kundeka ngo narabyaye none umwana wanjye urashaka kumugerekaho urusyo niba ntabyo yakoze nta kibazo kizabaho rwose umva mukasekuru ntiyaranzi ubagiye kumbona ariko se uwo uriya mwana ko wamubonye wabonye ko hari aho sana cyusa koko ahubwo nge nabonye ari we musa ubwo nawe ugiye kuvuga ko cyusa ari we wasize ateye indi wase koko cyubahi uzi ko cyusa ari ino kandi yazanywe no gusabaga ku mugore we urashaka kumusenyera nakubwiye nti niba ntabyo yakoze bizamenyekana ariko ye ku mwana hari se nta cyusa akaba hari niba pima agasanga ari se uzakomeza kubihakana mvimbe bigende cyubahi none se uragenda ubu tuvuye gushyingura amagambo mukasekuru yavuze wayumvise byose ntashaka iwe ntashaka kwirimba aho bashyingura umukobwa we kose reka rero nanjye njye gufata imodoka nigende wancira mu maso wankubita wangira ute ibyo ukora byose ndabyemeraga ya ariko uzubundi ko waruzi neza ibyo wasize ukoze kuki wemeye ko ngushingira mushiki wanjye cyose umve byabaye nge nari mbizi koko gaya ni ukuri ndakureba nkabona ntakuzi mu mezi atarenze atatu wamaze muri konji koko wahavuye utinda abakobwa babiri cyangwa wenda hari n'abandi bataramenyekana yabo ntabo cyose ni gute wabaye igicucu kugira ngo utinyuke gusambanya umwana uri munsi y'imyaka 18 koko byaraje nyine ni rimwe cyangwa ni kabiri twabiganiraga ko hari abakobwa bakuze batakwima icyo ushaka koko kuri singiye kukubeshyaga ya uriya mwana nawe wari kumugwaho kuko nabonaga ari mukuru pe umva ubugoryi bwe wabonaga ari mukuru se ubukuru bugaragarira mu gihagararo tayari ngiye kubonera nyine kubonera n'abamburanira mwashatse mubihorera icyaha ndacyemera umva cyusa ibyo uvuga ngo icyaha uracyemera ubyibagirwa twashatse kuburanira babiri tugize imana bakakurekura gato wahita ugenda tukazagusangayo urumva ubu ndiho urubanza rukazega yari we kuki ndaregwa gusambanya umwana nkamutera inda bikamugeza ku rupfu urumva urupfu rw'umuntu ntarukira nte ariko gayari ndi igicucu ndi nta bwenge koko kuko nari muzi neza sinari kugushora nk'umushiki wanjye cyusa basi sameza wumva sameza atinye ameza atera kuko uva yamenya ko bagufashe nta kindi ashoboye uretse kurira gaya ibi byose ni mama wabiteye kuki iyo menya kuriya mukobwa twita akabimbwira nari kumenya uko mbyitwara wigira undi muntu n'umwe ugira ko ibyaha byawe cyusa wowe ubwawe urabizi neza ko gukora imibonano mpuzabitsina n'umwana uri munsi y'imyaka 18 ari icyaha gihanwa n'amategeko nubwo mwaba mwabyumvikanye waba wamushutse kuko uba umurusha ubwenge noneho wanarenze ubikora ku gahato koko simbihakana ni ukuri umwana naramuhe mu cyenda n'umubabaza kandi rwose nabitewe n'agacupa nari nanyoye ubu njye na Regina ntiturabwira iwacu ko bagufunze ubu bakomeje imyiteguro y'ubukwe niba turi bubigenze dute ntabwo byumve rwose nabuze iyo mpfunda imitwe gayari we mubabwire babihagarike aha nzahava nerekeza muri gereza kuko sinshaka no kuruhanya ngo bapime uriya mwana kuko n'uwanjye pe kahore uwase yari umwana witonda ninjye wamusagariye nta wundi musore yari yarigeze mu buzima bwe ndi umuhamya wo kubihana uvuze ngo ugiye gusa ukuri mama umwana wanjye wivuga utyo uwase ninjye wamuriraga ndabizi neza ko yari akarara uyu mubeshyera mama uriya mwana ninjye wamusagariye ingaruka z'ibyaha byanjye ngomba kuzirengera ahubwo ndagusabye ngo ugende utanire umwana umurere muzana kwande iriya nzigo urumva njye nayirera koko ngenda agiye cyusa ndumva nta kindi uretse kubwira ababyeyi bacu ko ubukwe butakibaye oya yewe mwa oya ubukwe bugomba kuba umwana wanjye arava hano vuba uyu mwihorere gaya igendere igendere wowe unsabire Regine imbabazi mwana wa
Nagusabye rwose ntiwongere kuvuga ko ibyo uregwa ari ukuri. Ugomba kubihakana wivuye inyuma. Hanyuma nkaruhanyiriza iki kandi umwana ari ibimenyetso nakuka? Yewe ibyo bindekere, nzi ko nzabigenza. Nishaka nzatanga ibyo ntunze byose. Ariko ibisubizo by'uriya mwana bihindurwe. Ibyo sinshobora kubyemera mama. Uriya mwana ni amaraso yanjye. Utanongera kumwita inzigo. Ni inzigo hagati yanjye na mukasekuru. Azahora ari inzigo. Kuko kuzarara muri gereza nzatekereza ko ari uzira. Nibuke n'amagambo mukasekuru yambwiye. Umva mama. Ndabasabyeho kugira ngo umwana wanjye n'uwase yitwa inzigo mu muryango wacu usangwa ari umwe. Mufatanye mu murere neza. Urumva neza. Mugirire uwase wagiye akiri muto azize ko wampishe ko namuteye inda. Urumva neza. Mama. Mugirire iminsi nzamara muri gereza urukundo mwankundaga mu rukundo umwana wanjye. Umva mama. Ndabibasabye. Ni umwana si inzigo. Ku mwana wanjye ntibamurozera. Muri uyu mukino ni umwana sinzigo wanditswe na Kubwimana Seraphine mwumvisemo, Uwase mwakinuwe n'uwa Maria Olive, Mukasekuru mwakinuwe n'uwa Maria Cecile, Cyubahiro mwakinuwe na Ndabananirwe Majandora Kuruwa, Rusia mwakinuwe na Nyirarukundo Beatrice, Cyusa mwakinuwe na Twagirayeze Variste, Muganga mwakinuwe na Mugiraneza Samuel, Gayari mwakinuwe na Ndayambaje Jimmy, Uwa mwiza mwakinuwe na Mukeshimana Jeannette, Gakire mwakinuwe na Katarebe Jerome, wabakiniye Regina ni Karangwa Liliane. Umutoza w'abakinnyi akaba ari nawe wafasha amajwi akanayatunganya ni Mugiraneza Samuel. Nimugire ijoro ryiza.